Igitondo cyiza, ibihe byiza kuri wowe ukomeje kugenda ukurikira gahunda za BTN TV zigiye zitandukanye. Mwamaze kugenda mubimenyera ko kugera kuri ano masaha kuva ku isaha y'isatanu kugera ku isaha y'isasaba tuba turi kumwe mu kiganiro Sport Zone, n'ubundi kiba kuva ku wa mbere kugera ku wa gatanu, mu gihe ku gatandatu ari kuva ku isaha y'isatatu kugera ku isaha y'isatanu, twigana amakuru y'imikino agiye atandukanye. Ushaka rero kugenda mudukurikira kuri Canal Plus ni isheni ya 188 cyangwa se ukandikaho gatandatu yonyine uraza guhita utubona, mu gihe kandi kuri state ya 106. Hanyuma rero kandi ushobora kujya no kuri website yacu ni www.btntvrwanda.rw, ubundi ukaza kujya ahanditse n'umutuku handitseho live, ibara ry'umutuku yanditseho live, ubundi ugakirikaho itubona BTN ndetse na B Plus, ubundi ugahitamo BTN mara n'amasaha tukaguha amakuru agezweho y'imikino. Ikindi kandi nuko ushobora kuba wanagenda umenya andi makuru y'imikino cyangwa se n'andi makuru agiye atandukanye mu burezi, muri politiki ndetse n'ahandi hose hagiye hatandukanye, ushobora kuba wadukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu ni BTN TV Rwanda, YouTube, Twitter, Facebook ndetse na TikTok, mu gihe rero kandi kuri Instagram ari BTN TV 250. Ubwo rero wifuje kugenda umenya byinshi bigiye bitandukanye n'ahandi waca ni aho ngaho. Hanyuma uno munsi mu kiganiro Sports Zone dufite byinshi byo kuza kuba tugenda tukuganiriza. Turaza guhera muri mu batoza bagiye babona amarisansi agiye atandukanye ya mu ishyamwe ry'umukino wa volleyball mu Rwanda FRVB, bamaze gutanga rero amarisansi ku batoza bagiye batandukanye ndetse bamwe bakiri no mu kibuga. Turaza kuva n'ubundi muri FRVB twerekeze mu ishyamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda Ferwafa, naho batangiye amahugurwa cyangwa se batangiye amahugurwa yo gutanga lisansi ku batoza bafite lisansi C, ariko kandi ubwo ngo abafite lisansi C bagomba barimo bagiye gukorera lisansi B, barimo batatu bo mu ntare ndetse n'abandi bo mu cyiciro cya kabiri, harimo abagore batanu. Byose tuzaza kuba tugenda tubiganiraho tubabwire n'igihe bigomba kuzamara. Turaza kwerekeza muri shampiyona y'icyiciro cya kabiri, mu mpera z'icyumweru gishize nibwo shampiyona y'icyiciro cya kabiri yazaga kuba itangira, ariko kandi yatangiranye ikipe ya Etoile de l'Est n'ikiba kinamo n'ikipe ya Alpha, umukino waje kubonekamo ibitego 9 byose Muvunyi yaje kubatangira neza ndetse n'abasore be bagiye batandukanye. Hanyuma kandi ikipe ya AS Muhanga ya Gaspar nayo iza kuba yitwara neza ikura 3 i Rubavu. Turaza kwerekeza muri shampiyona y'u Rwanda, naho bari bageze ku munsi wa kane, dore ko umunsi wa kane wasojwe ku munsi w'ejo, nubwo hasigaye umukino w'ikirano uzaba ku itariki 11 z'ukwezi kwa 12, aho ikipe ya APRS uzaba ikina n'ikipe ya Kiyovu Sport. Hanyuma rero umukino wabaga ku munsi w'ejo wahuje ikipe ya Police FC ikina n'ikipe ya Muhazi United, maze mu minota ya nyuma Anirija ndetse na Bedi baza gutuma ikipe ya Police ibona intsinzi ishimangiye. Turaza kwerekeza ku mugabane wa Afrika, akindi kirimo kiravugana na amashampiyona yo mu bihugu tugiye duturanye. Mu gihugu cya Kenya bageze ku munsi wa gatatu wa shampiyona, mu gihugu cya Uganda bageze ku munsi wa kabiri wa shampiyona, kandi uno munsi baza kuba batangira umunsi wa gatatu wa shampiyona. Cyo kimwe nuko mu gihugu cya Tanzania ku itariki 26 ku munsi wo kuwa kane hazaba umukino ukomeye cyane uzahuza ikipe ya Zamu ndetse n'ikipe ya Yanga Africans. Hanyuma ubwo turaza kwerekeza ku mugabane w'Uburayi, ni shampiyona zakomezaga ku mugoroba aho muri Serie A bakinaga ndetse na La Liga Santander, kandi umunsi bakaza kuba bakomeza kuza kuba bakina, ndetse kandi tuze kukubwira kuri update ku mvune ya Rodri. Icyo wamenya ni uko Rodri kuzongera kumubona ari umwaka w'imikino 2025-2026, nyuma y'uko atangaje ko ashobora kuzasezera ku mupira afite imyaka 30, niko rero byaje kuba mumubera ibibazo maze avunikira ku mukino bakinagamo n'ikipe ya Arsenal. Ayo yose ndaza kukubwira ndi kumwe na bagenzi banjye barimo uwanyirawe ndetse na Karera. Mumeze mute mwabaje? Turashima Imana, igitondo cyiza abanyarwanda, abanyarwanda kazi namwe inshuti z'u Rwanda, twizere ko mumeze neza cyane. Antonio nawe bakira ariko nabasuhuje. Yes, nanjye meze neza cyane, nda mahoro cyane, tuje tumeze bon. Tuje kubabwira imikino. Ayi mikino. Katwangiye dutaje twakira abantu kwanza. Eh, abantu banatubwire nabo. BTN TV allo. BTN TV allo. Salamu salamu sasa. Arakunze. Ndabona mukiye muri mu makosa tikoro kabisa. Cyasante sasa. Nora ni shop. Muri Nora ni shop no bibera. Umuntu wa munywanyi wa ni kiroso hano ka kiri ku kazi ka mazi. Yes yes kiroso. Sasa. Kazi ka mazi. Mama ko kiroso ka sasa yo mbona mukiye ka kunda cyane. Eh wana sante sana kabisa. Toni umunsi muzamuna ajya hamiri icu. Neza twabaye kazi rero. Yego. Ewana murasanga amafaranga kapitali ajya ngo mwa boss aba yakoze geste
Apera ageze mu Rwanda ryo ku munsi kw'isaha isasita yaje yubitse umutwe. Uyu munsi ni vira ya mu Rwanda. Yaje jo ku isaha isasita yubitse umutwe. Ubwo natwe turayiteguye aje bari zose zikurikiza hora kuri jiro miraka ya gatanu. Harya ufaniye ikipe? Eh, kabaye kazo mudama kuri ya Chelsea ko mugweza cyo mu Rwanda akaranga. Eh Chelsea? Eh, Chelsea cyo cyo nuko itarimwe irimo 10 za mbere. Ni ya gatanu. Ni ya gatanu Chelsea. Ni ya gatanu Chelsea. Chelsea ni ya gatanu ngo turatse kubwire umwanya umukino zakurikizaho. Eh. Asante sana. BTN TV allo? Allo BTN TV. Meze bite Serge. Ni sawa msaza. Ni Japan ndahantu bitirusize BTN turayemera cyane team ya kite ya turayemera cyane. Asante sana Jean Paul Rusizi. Twa turi batatu ku rugamba. Ndi umufana APR. APR igikombe rongera kisubize. Ariko nje yarashinetse za kintu byige kwamba ari cyo kizacyaba intego. Ariko nyine kwepa icyo twasaba sibyo umupira urubakwa. Tuzi Pep Guardiola za muri Man City nta muntu waruye. Switze ku ikarita se. Akakanya ka Pep Guardiola twaye Champions League Man City imaze imyaka isaga itandatu. Hari ibintu rero numvisha abantu ngo umutoza amiruka umutoza si ikibazo yuko wazana na Ancelotti ukamuyi APR ntabwo yajyana mu matsinda. Ntabwo yajyana mu matsinda. Ikibazo si umutoza. Ikibazo umutoza ni sisiteme ipfuye. Sisiteme ipfuye. Niko nabivuga. Kwa kaka kanya kanjye sinumva ngo ukuntu ugenda ukazana abakinnyi batandatu. Muri abo batandatu bakaba hari kubanzamo batandatu. Batatu. Ariko ku itangazamakuru rimwe ntashatse kuvuga. Sinshatse kurivuga ntabwo nshaka kurivugira kuri BTN TV televiziyo yacu dukunda. Urakoze cyane. Ariko biratangazamakuru. Nimba ari media officer wayo. Bazanamutangaze tumenye icyo ashinzwe muri APR. Okay, urifata ukavuga ngo piramide turayitsinda ngo muze mwuzure stade dutsinde bitatu ku busa. Wowe ndi. Eh? Wowe ndi. Reka mbabwire sibyo. Iyi televiziyo twebwe niyo dukunda kwa kunye. Ni televiziyo yanyu. Ibintu byose biri mu muco mwinshi n'ukuri kwinshi ni hano tubikunda. Murakoze cyane kabisa. Natwe turabakunda cyane. Ari umunyamakuru mana yanjye. Mana miturinde rwose. Asante sana. BTN ni yanyu. BTN TV ni yanyu ni y'abaturage. Rusizi nuko uko bimeze. BTN TV allo? BTN TV allo? Nyungu yashaka kwimvira urusizi. Oya cyakora mutaramu y'urusizi rwose. Urusizi rwose ashaka kumwumva. Bintu ko babikaze. Abantu bararakaye. BTN TV allo. Ibintu navuze byose nge ndemeranwa nawe. Wi, mwaramutse neza. Salama salama. Ndabakunda cyane. Natwe turagukunda cyane. Urinde werere. Ndo mufana nge wa APR kite yacu. Bakwita nduherere he bwana? Halo. Wi. Oui. Ndayikunda cyane APR ni kite yacu. APR rwose mu minsi iri imbere azakuba ibyishimo. Tuzahigwa inyuma mpaka dupfuye. Niko bimeze, wone umufana we nyakuri. Ku cyumweru manukane na Yurubavu. Tareka tabajye mu kabisa turi kumwe. Asante sana. Twita bwanyu mu ndo turaza kuba tubita abantu mu kiganiro hagati. BTN TV allo? BTN TV allo? Yungu kwa ahisa vwa mchibuga. BTN TV alo? Alo BTN TV? Yesu kwa rero njira ngo nabanga hapa wa maze kutukinjiza mchiganiro. Warufuze ngo ibyavugura byemera. Yego. Ubwo abandi badukurikiye mugende mwandika ubutumwa bugufi haba kuri WhatsApp ni 0786 6 5 0 3 mugende muduhamagara mutwandikire n'ubutumwa n'undi mu isaha ya kabiri murabizi neza ko tuza kuba tugenda tuganira namwe haba kuri WhatsApp haba no kuri message zisanzwe muze kugenda mutwandikira nacyo zaza kuba tugenda tugana ari kuvuga ngo ukikare ngo ibintu muvandimwe avuga nibyo ntabwo umuntu abyuka mu gitondo ikipe umutoza wayihore wese ari ibyo tubatse ari byamugora ari byamugora ko nk'ubu ngubu urugero nta utemera ko Arteta ari umutoza mwiza ariko ubona ko arimo arabyubaka ntabwo ari ibintu byaje proje irahari iragaragara umuntu witwa Jurgen Klopp ajya gufata ikipe ya Liverpool mu kibambere abanje kugura ni Firmino
abayibuka Ancelotti uri muri Real Madrid umwe matoza twemera ku isi yanyuze mu makipe nka za Everton biranga arage aragenda burundu ko yasanze ibintu byaho bihari ikipe ya ntabwo kuko ari umutoza mwiza ntabwo azangwa bakorera ibitangaza ashobora kuba ari umutoza mwiza mumuhaye umwanya akabafasha kubyubaka ariko ntabwo iyo sezon ntabwo ahita umwaka oya ntabwo bishoboka ibintu byose rega ubihigiyuka biho murongo nk'ubu ngubu n'ibyo twatuma turavuga nawe mu graphite twatuma turagana ku munsi w'ejo yemwe ambwira ati si wambwira ni iyihe mpamvu wambwira gute uburyo ikipe ya Yanga ari mu matsinda imwe n'ikipe ya Rayon Sport Rayon Sport ikagira kimwe cya kane igahura na Enyimba mugere noneho Yanga yo iri kugera kimwe cya kabiri hafi finale wambwira gute ibyo nambwira ati ni preparation uretse n'ibyo Rayon Sport iyo ise marije yatwaye confederation nayo yari kumwe na Rayon Sport abantu babyibuka mu itsinda ririmo Rayon Sport Gor Mahia Yanga na ise marije Yanga hanigeze turi kuhabona ntabwo bakibaza tuturagera mu matsinda oya Yanga guprepara kwayo yabihereye mu Rwanda yaguze papi igura bigira imana yisa igura sarupongo biranga igende ibona byanga ihindura ijya muri Tanzania itajya kugura bande ba mudathiri yahaya ijya muri Gor Mahia igura hari dawuce yabanje guhera hano mu karere no mu gihugu cyabo bivaho ngaho yagenda ijya no mu bihugu byateye imbere umupira w'amaguru ya Djibouti ara muri Guinea ijya kuzana ba Stefan Aziski igendezana abakinnyi noneho ikintu kikwereka ko Yanga hari urwego igezeho idafite n'ubwoba by'ibyateguye kipe irekora Faisal Salum kamura tigenda irabizi ko nta kibazo nyine ifite uburyo prepa ibintu bya nibyo uyu mukunzi abantu bazi Real Madrid Real Madrid wenda abantu ntibajya banabikurura ngo babyumve Real Madrid ririmo Zidane icyarimwe Zidane, Ronaldo, Nazario, Figo, David Beckham, Rumva, Raul Gonzalez, Casillas, ntabwo yigeze twara Champions League nimwe. Ariko ntiyari prepare, ntabwo yari iteguye ira kipe. Ntabwo yigeze twara. Byagezeho kubera abakinnyi benshi bakina umwanya umwe. Urumva baba star bakina umwanya umwe. Biburu uburyo bakinye nyina nibyo ngo yavugaga nta preparation yari rimwe waguraga umwiza akumwungu Real Madrid ya Ancelotti yabanje kugura Eder Militao na Alaba na Rudiger sibyo yabanje kugura kwanza kurutu yabanje kuzana kurutu muzamu bazana Eder Militao bazana Rudiger na Alaba sibyo bongeramo Mendy azana na Kamavinga na Tchouameni nyuma yaho na Vinicius nibwo yaramaze umwaka umwajemo na Rodrigo nyuma yaho bazana Jude Bellingham barongera bazana Mbappe uhari ubu ngubu na Endrick yari yasinyishije ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo misenteruro ya rimwe ubu umwaka utashobora ntibigutangaze n'ubwo umwaka utabishaka kudakunda sorry ntibigutangaze baguze biriya musariba cyane yongeye ni preparation ntibigutangaze ashobora kuzana na Trent Alexander Arnold cyangwa na Ashraf Kimish ni Kimishi imwe muri kabiri nziza ashobora kuzana kuko bari kubona Caravaggio kubyina avamo no guprepara ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo nibyo ikipe ya PL ifite Gilbert ushobora kuba yakina imyaka itanu ifite Claude ushobora kuba yakina imyaka itatu cyangwa ine ifite Clement Ayoun wakina imyaka itanu itandatu ifite Ruboneka wakina iyo myaka nabo ba Daoud uramutse baganije ukaba amafaranga bifuza bakina iyo myaka mu buryo kujya gute bwo guprepara ndahamya nashidikanya ko ufashe Mamadou Sy umwaka wa gatandatu hano ku mugabane wa Afurika yaba ari umwe mu bataka beza bagenderwaho cyane yabaga ifite nk'abakinnyi nka batatu bakina umwanya umwe ku buryo biba ngombwa ko umukinnyi banamuhengeka kugira ngo agaragare ariko uyu munsi wa none ntekereza ko APR ntabwo ifite projet kandi bifite uburyo kandi kwibuka kwayo byakoroha cyane ariko nta projet ikikwereka ko nta projet abakinnyi yazanye umwaka ushize ubu dushaka twava ko hasigaye Victor Mbaumana ndetse na Pavel Nzi na Pavel na Ruanga abakinnyi batatu abandi bagiye bagenda Benjamin na Shaibub Benjamin yaragiye Shaibub yaragiye Pico yaragiye uwitwa Bemoro Apam Asongo Bemoro yibereye kuri benshi noneho wongeraho n'abandi bo muri Mapinduzi nabo bongereho abo ba Sandasure bibereye batizwe muri Marine ni ikipe irimo akavuyo ariko ikipe y'uno mwaka uyu mwaka baramutse bice bagatekereza proje bahera kuri kandi yaba urabizi neza ko nyine ko uyu mwaka rero ntibiri gukunda nakubwiye ngo baramutse bicaye
ntago biri bukunde byashoboka bicaye ntago biri bukunde mbere na mbere mbere na mbere declare na mbere season ishobora kurangira umutoza agenda sinabona nagende na season irangiye umva ngwire umutoza we ngwire ikintu ndakubwira sindi mu ndavuga ngo byakunda bicaye bakategura projet byakunda yego aperi mbere na mbere nibanze yikoreho pressure nibanze yikoreho pressure y'amatsinda ariko nanone hari ikintu nimugoro n'abatari yo yishyize kuri pressure y'amatsinda ubwo ikipe ya tuzatiga oya katsayifatira umwanya aperi ngiye mbona mbere na mbere hari ikintu kimwe abantu bagomba kumenya iyi ni televiziyo tugomba gutegura ibintu nyine nibyo wavuga aperi kuwenda uri igitekerezo cy'inguyu tukazahigiye kuvuga aperi umuntu atari kuyibona kuvuga shebu umuntu atari kuyibona oya nitunayishaka ntabwo tuzakira n'abandi bantu murashobora no kuvuga ngo harya picu harya shebu yari ameze ati harya picu akamwitiranya na bedi bagiye muri kiyovu bavuga bashaye nigiye hamwe ubwo rero tuzabifatira igihe tubiganireho hanyuma aperi yari yageze mu rwanda twarabibabwiye reka twiganire ku makuru yacu y'imikino umunsi twahisemo kubategurira anagezweho birumvikana turahera mu ishyamba ry'umupira ry'umukino wa volleyball mu rwanda FRVB bamaze gutangaza abamaze gusoza amahugurwa y'abatoza barimo baraha amalisanse agiye atandukanye atora harimo Ivan Mahoro Iva n'abandi bagiye batandukanye n'undi basanzwe bagikina yes nibyo n'abandi basanzwe bagikina urebye muri rusange ni amahugurwa yatangiye ku itariki 19 z'ukwezi kwa 9 kugeza kuri 23 n'amahugurwa rero yaritabiriwe n'abatoza bagera kuri 33 bo mu Rwanda ndetse n'abandi babiri bakomoka mu gihugu cya Kenya ukomoka mu gihugu cya Kenya n'undi mukomoka mu gihugu cya Cameroon bari baje kwitabira aya mahugurwa n'amahugurwa ari kuri level ya kabiri ya coaching ya FIVB FIVB ni impuzamashyirahamwe y'umukino wa volleyball ku isi mu gihe KVB ari muri Afrika KVB ni ku mugabane wa Afrika sobwo rero n'amahugurwa kandi yari bahugurwa waruvuze ngo umwe FIVB ni impuzamashyirahamwe Federation Internationale de Volleyball mu gihe KVB rero ari ku mugabane wa Afurika FRVB ni mu Rwanda sobwo rero ayo mahugurwa yari ari kumwe n'umuinstructeur cyangwa se umwarimu wa FIVB witwa John Hiber ukomoka muri Austria n'umugabo rero wari uje kubafasha muri aya mahugurwa asozwa rero ku munsi w'ejo bari kumwe n'umuyobozi wa muri minisiteri ya siporo Rwego Ngarambe ni umuyobozi wa siporo director wa siporo muri minisiporo so Rwego Ngarambe bari kumwe ndetse n'umuyobozi wa komite olympique nayo idakora umuringa rise ni inshuti yanjye ariko ntago komite olympique irimo ikora ubwo rero na perezida wa volleyball Rafael Ngarambe muri rusange urebye kuri level ya kabiri abagize abaje kuba babona izo ntuze niba n'abagera kuri 33 ubwo abandi babiri baje kuba bazibura basibiye ubwo bazategereza umwaka utaha ni byiza kuko twabonyemo n'abakinnyi benshi twabonyemo abantu bakiri gukina ariko bagiye muri iyi coaching muri aya mahugurwa ya level ya kabiri nabonyemo perezida wa polisi na kapitani wa polisi yes nabonyemo Mahoro Ivan kapitani wa polisi ubwo ni ntuze ni Olivier Ntagengwa namubonyemo mbonamo Gasongo wasezeye Gasongo ubwo ni Dusenge yitwa Dusenge Vince mbonamo Mahoro Ivan uko nabivugaga Mahoro Ivan muri Kepler ni paseri akaba na paseri kipe y'igihugu yanaheruka gukora ubukora abandi n'abakobwa barimo bano bungirije muri aperi harimo na Kamasa Peter Kamasa pasteri ndamwemera nge namusuhuza cyane nge nkunda ukuntu irakipe bakoga hape nta wundi muntu wapfa kwishobora na ntuze nabonye arimo ariko na Musoni Fred irakipe ya peri y'abagore irakipe ya peri y'abagore kwishobora biragoye kuko uburyo imeze ni ikipe ubona ko udaciye bugufi imbere yabo ntiwabashobora kuko witwa Alba nimba ari Alba yibo yatsinzwe rwose tubona yavuye mu mukino akaba n'igihe ubona adashaka no kugaruka Robertine na nuri ya kapiteni ubona ko nyine yegwenda afite icyo bagezeho ariko badafite umutuzo wa karera umutuzo wa karera cyangwa yamuhujwe na wa musaza we onda akora gastaje ajya yakoze stage hanze utaruri hano ari mari simwibuka ndamwibuka mungo wacu nabo ba beti bose beti ribe hatsinzwe umuntu umwe niwe watsinzwe hatsinzwe umuntu umwe gusa oh la la
gutsindwa nabyo biba ari danje kuko ibintu biba bizagaruka haciyemo igihe. Ni amahugurwa yongera kugaruka haciyemo igihe. Ubwo rero icyo umuntu yakwishimira byibuza ni uko harimo umukino wa volleyball, w'intoki wa volleyball, harimo byibuza amahugurwa nk'aya bakenewe, ukaba kubona impuguke nk'ingiyi yo ku rwego rw'isi iturutse mu gihugu cya Austria ikaza guhugura aba batoza bacu, ntekereza ko bakanapasa examen bagatsinda. N'iterambere rya volleyball, turasaba kugira volleyball ifite coaching noneho cyangwa se abakoci batoza bari karifiye muri ku rwego rw'isi. Yes, hanyuma rero reka twerekeze mu ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda, naho kuri uyu wa mbere ku munsi w'ejo nibwo rero hatangizwaga amahugurwa. Tony yaba yarakoze nawe nanjye nkahugurwa se, ariko byo nzahugurwa amaherezo icyo barebera hariko dasanzwe nibya ibyo usabwa nibyo wishyura nyine den bakagenda ukaga amahugurwa ntabwo ari nk'uko byo kuvanga byo usabwa ko ufite essence B cyangwa uragenda ugahugurwa ntabwo ahita uhera kuri level ya kabiri nanone nahere hasi nyine agiye guhera hasi nagenda ubwo nyine abe nka Sadi n'umundi Sadi rega nawe yibonye buriya akora yashyuha cyane. Hanyuma kandi ubwo ku munsi w'ejo nibwo hatangijwe amahugurwa y'abatoza ku rwego rwa B lisansi B kafuru kumva. Aya mahugurwa rero yitabiriwe n'abatoza 25 harimo abagore 5 baturutse mu makipe y'icyiciro cya mbere ndetse n'icya kabiri, abagabo n'abagore bose bari baturutse mu cyiciro cya mbere ndetse n'icya kabiri. Ni amahugurwa rero yatangijwe n'umuyobozi wa tekinike Bwana Gerard Boucher, wifurije abahugurwa amasomo meza ndetse no kuzakoresha neza ubumenyi bazahakura. Ariko kandi abarimo barimo baragenda babahugura ngira ngo umwe muramubona arimo Bazirake Amimu batubuze kumva icyo atangaza mbere y'uko batangiye kubatangije amahugurwa, ndetse na Rutsindura Antoine Mabombe, hanyuma arimo na Ndanguza Theonas hamwe na Mwambari Serge, coach fitness mwiza cyane. Nawe arimo arashaka lisansi. Abarimo harimo Mabombe. Harimo directeur technique. Gerard Boucher mu Faransa. Urikumva? Harimo aje no mu Faransa cyangwa mu Budage? No mu Faransa. Nzi ko ari umudage. Sikora nzi ko ari umudage. Gerard Boucher. Hanyuma harimo Bazirake Amimu. Hakazamo Rutsindura Antoine Mabombe, akazamo Ndanguza Theonas ashinzwe Paris Saint Germain Academy. Theonas nayo ibintu nibyo we nanye nawe umuntu glace ashinzwe Paris Saint Germain Academy. Theonas unageze n'umubabe umva ko ameze neza. Hanyuma harimo na Mwambari Serge. Hanyuma rero abantu barimo hano ndi kubona Muvunyi Fils. Muvunyi Fils nabonye rwose harimo n'ikirasane ndi kubona kirasane arayifite n'instructeur. Harimo Muvunyi Fils, harimo Pablo, harimo Ndore, harimo Nduwimana Pablo, Pablo rwose, harimo Gaspar kumva w'imuhanga muri Yesu Muhanga, harimo Rafiki watoje za Gicumbi kumva, harimo andi kumva ntari kujyana, harimo Shaban muri Yesu Kigali urikumva, harimo uwitwa Oscar utoza Rayon Sports y'abagore ondoretse gukora ubukwe, harimo Rudifu mu Ntare, harimo Mateso Jean de Dieu papa urikumva, harimo Jean Paul utoza Ivo Olympique ino yahindutse Nkombo. Nkombo burya yahindutse Ivo Olympique nabibonye ku Instagram barabihinduye Nkombo yacu uko Ivo Olympique ipostinze amafoto ipostinga perezida wa Nkombo SG ariko izina ryagumye ni Ivo Olympique esigi wa Nkombo yavuyeho. Nkombo yavuyeho kandi Nkombo ntiyarabonye tike se? Oya ntabwo yabonye tike, mu cya gatatu tike zabonye amakipe abiri nibyo zabonye Sina na Motari. Niyo mpamvu ejo nabonye imyitozo ya Motari Motari araryamye, abakinnyi bakuru kandi bafite imbaraga. Ahubwo esigi wa Motari twari kumwe ejo bundi nabyo tuje tubiganireho. Abarimo na Oscar navugaga, barimo na Didier Bizimana, abatoza bose mu Ntare barimo. Didier Bizimana ubwo rero narimbonye mbona abatoza bose mu Ntare barimo, ariko ndoza imvize za banki za kirasa hari babonaga abyo usomeza ameze nka kirasa. Harimo ndo Didier Bizimana Rudifu mu Ntare, muri Ice Manga harimo Gaspari, muri deuxième division harimo benshi ba Muvunyi, mu cyambere harimo Shabani, cyambere uko harimo Shabani wenyine, abandi wenda kereka niba tutabazi. Ubwo rero barimo baragenda bashaka lisansi B, banabagomba kuza ubu ngubu byarangiye, ubu niba ubonye lisansi B ni icya mbere wagitoza.
cyambere wagitoze ejo mundi namenye amakuru ko impamvu ndori ngo bamwimye Yesu muhanga nuko be atarayifite eh ariko bajya kuyihufite se n'umundi ubu ngo ari gukorana amahugurwa Yesu ubwo rero ngabo abagomba gushaka kubona bwa lisanse B reka rero twumve uwitwa Bazirakia Mimu umwe mu barimo barimo baratanga amahugurwa kuri bano batoza twumve gahunda bafite twumve imigabo n'imigambi yabo ubundi turagaruka mu kanya tujyana tugana ku makuru y'imikino ariko mbere yuko tumwumve katone tunabwiye ko turi kumwe n'abafatanyabikorwa bagiye batandukanye turi kumwe n'abafatanyabikorwa barimo Intracofids Antoine. Yes, Intracofids ni ikirungo kabisa tuzanirwa n'uruganda super fresh kuva ku mugabane w'Uburayi. Ubu rero batuzaniye noneho Intracofids uvanga n'ibiryo by'ingurube. Maze ingurube yawe ikibwana cy'ingurube kigashisha ukireba mu gihe gito cyane. Ubwo rero ni murabasanga hariya kundagara Nyabugogo rwose niho hari icyicaro cya Intracofids mu bijyanye n'ibiryo by'ingurube. Muri rusange bakuzaniye kandi noneho uragura bitewe n'ibiro wowe ufite ubushobozi cyangwa se shaka bitewe n'ingurube woroye so ari biro 10 ari biro 20 ndetse ni biro bigera kuri 50 ubwo rero kandi Intracofits irakwibutsa ko ikigufitiye kandi na Intracofits ushyira mu biryo by'inkoko maze inkoko yawe mu gihe cy'ibyumweru 6 ikaba irimo itera igira ifite umuhondo kandi noneho wanayishyira no kwisahano kaba waye baga rwose ukayirya bimeze neza cyane super fresh n'abantu bagabo cyane. Yes ariko kandi turi kumwe na Matera ya Rwanda Form bimeze bite kare matera ya Rwanda Form era matera iramba kandi imatera nziza cyane matera nyarwanda imyaka irenga 40 ituryamisha iryamisha abanyarwanda be na mbere irabanza ibwira abanyarwanda ko igihugu cyose iragifite nta hantu itari ariko ku bacuruzi bifuza kwihagararira irabishyura amezi 2 y'ubukode ikindi babwira nuko yabashyiriyeho igabanya rya 5% kuri matera za executive super executive ndetse n'inzozi ibyo ni ibindi babwira ikindi abanyeshuri bose twizere ko ababyeyi babahaye matera za Rwanda Form kuko umwana wiryamyeho abyukana akanyamuneza ndetse n'imbaraga zo kwiga ndetse no gutsinda mu ishuri murabasanga mu bice bigiye bitandukanye by'igihugu ariko munabasure ku mbuga nkoranyambaga zabo ni www.rwandaform.com hanyuma ubwo ni kubindi bisobanuye nta yindi ni matera ya Rwanda Form. Uretse kuba ufite matera ya Rwanda Form ushobora kuba wanifuza n'ubundi kwishyira mu nzu nziza inzu nziza ugomba kwishyiramo ni yubakishije amatafari meza aturuka mu ruganda rwa Sunshine Rwanda Ceramics Limited akaba ari rwo ruganda rwonyine rugufitiye umwihariko w'abakoresha amatafari meza kandi agezweho ko urayubakisha n'ukenere ibyo gutera irangi kuko arasa neza cyane ariko ari mu ngano zitandukanye zirimo block blicks solid stand blicks 6 n'ibice 3 hakazamo half blicks ndetse n'izindi zigiye zitandukanye muri Rwanda Sunshine Ceramics Limited kandi rero baragufitiye igabanyirizwa rya 50% ku muntu uguze product nshyashya ariko kandi barakubwira ko baherereye mu karere ka Gasabo ikabuga ahitwa Zanyagacya mu rugende kuri ku muhanda wa kaburimbo rwose kwajya ni ibirometero 2 kandi banakoresha Google Map uramagara kuri 0 7 3 6 8 hanyuma uhamaga kuri 0 7 9 6 3 8 2 64 cya 0 7 3 6 8 4 cya 0 7 3 9 1 ubundi bintu bigenda neza muri Rwanda Sunshine Ceramics Limited ariko kandi tunagufitiye Raguruwari Confiance Trading Limited kuri ubu ngubu abangaba nibagufitiye ibikoresho byiza bijyanye na finissage z'amazu kabisa muri Raguruwari Confiance Trading Limited ni abantu b'abagabo cyane kuko badufitiye rwose sika irwanya imidite inzu yawe mu gihe yaba yatatswe n'ubukonje budasanzwe urajya muri Raguruwari baguhe sika rwose ugende urwanye iyo imidite bagufitiye rangete nziza cyane mu gihe umuntu winjiye iwawe muri saro agomba guhita abona ko wahahiye muri Raguruwari bwo rero mubagane bagufitiye kandi amakaro ameze neza cyane mu ngano zose wifuza amabara yose wifuza Raguruwari Confiance Trading Limited
kuko bakora n'inganda zikomezo ku mugabane wa Asia mu gihugu cy'Ubuhinde ndetse n'igihugu cy'Ubushinwa arizo guduri ndetse na some zo muri ibyo bihugu bagufite igabanyirizwa rya 20% bagufite amatoilette meza cyane mu Bazitegadare bari ko umena beto ibyo byose ni muri Lagroix ubwo rero urabasanga hano imbere mu Kindo Center mu gakiriro ka Gisozi ndetse mwongere murabasanga mu karere ka Gasabo ari ya rwose ukirenga Dodan yo kwa Rwahama imbere ya Saint Paul urabona icyapa kinini cyanditseho Lagroix Confiance Trading Limited mabara y'umutuku n'umweru. Yes ubwo reka rero twanze dukurikire Amim mwarimo wabano bari gushaka licence B n'ugurwa gushaka licence B tumukurikire twumve imigabo n'imigambi bafite ndetse n'intego bafite kuri bano batoza ubundi tugaruke mu kanya. Uyu munsi twatangiye amahugurwa ya licence B na batoza 25 bagomba kwitabira amahugurwa na mahugurwa y'abatoza umupira w'amaguru na mahugurwa twe tumaze igihe kinini tutayakoresha ariko byatewe na kafu yahagaritse amahugurwa muri Afrika bitewe nuko ahagomba gukora ibijyanye no kuvugurura imyigishirize muri Afrika hose biba ngombwa ko natwe duhagarara kuyakoresha. Umwaka ushize twakoresheje groupe ya mbere nayo yitabiriwe n'abatoza 25 ubu hakurikiyeho indi groupe ya kabiri tuba dufite benshi bamaranye igihe licence C barayikoreye ariko batarabonye ayo mahirwe yo gukomeza gukora n'andi mahugurwa akurikiyeho kugira ngo bakomeze biyungure mu bumenyi mu kazi kabo ka buri munsi ko gutoza. Uyu munsi rero ni amahirwe twabonye yo kongera gukoresha licence B tukazaba duteganya no gukoresha amahugurwa yisumbuyeho ya licence A umwaka utaha uko tuzaba tumaze kugera imyaka 2 ari abafite licence B bashobora kwitabira ayo mahugurwa yandi yisumbuyeho. Muri make rero batoza 25 dufite uyu munsi harimo abategarugori 5 n'abagabo 20. Intego dufite muri gukoresha amahugurwa intego ya mbere ni ukongera umubare w'abatoza bafite amahugurwa bahuguye ariko nanone ntago ari uguhugura gusa ahubwo no kugira ngo abantu bamenye uburyo bw'imitoreze igezweho muri iki gihe ko umupira ugenda uhinduka umunsi ku wundi. Ni ngombwa rero ko abatoza bihugura bakagira ubumenyi bufatika bwo gutoza. Ubwo urumva muri make intego ni izo ebyiri tuba dufite ni ukugira ngo twongere umubare uhagije tugire umubare uhagije mu gihugu abatoza bafite amahugurwa ariko no kugira ngo tubahe ireme ryo gutoza. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Ni kubw'iyo mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda imasoro rwa Matera Dodoma rubakorera matera zitandukanye zaba zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo 5 byahize indi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Murakaza neza kuri Canal Plus Campus aho tubigisha iby'urukundo hamwe na Bachelor. Mu bakobwa bose bamushaka ninde azahitamo, ariko dufite n'aba sportif b'ibihangange. Saa sita nimwe muteka tubaha amabwiriza ubundi mukigaragaza. Kuba hanze namwe ni ukugerageza amahirwe mu irushanwa La Dernière Voix. N'ahandi hose natwe tugira utuntu tumeze ukuntu, hari n'igihe hazamo ibibazo.
Tangira umwaka w'imikino kuri Kana Plus hamwe n'impuguke. Reba seri n'ibigano binyura umutima ku mashini ya Kana Plus ndetse na seri nshyashya Kaliza wa Kalisa. Kuri none ndabona ngiye kubeshya isi yose. Kuri za QTV. Gura dekoderi ya Kana Plus ku 5,000 na instalasi korwe ku 5,000. Uko uguze abonema rusanganywe uhabwa inyongera y'iminsi 15 ureba amashini yose ya Kana Plus. Hamwe n'uruganda Ingufu Gin Limited dufatanye gusangira ibyishimo twisangira inzoga zengwa n'uruganda Ingufu Gin Limited zimaze kwirahirwa na benshi mu guhuza benshi mu baturarwanda no mu karere nyuma yo gukundwa kwizo mwishimiye cyane nka Lady Warage Ingufu Gin Castro Gin Gin G&S Club Whiskey King Vodka Medom Arabian Gin uruganda Ingufu Gin ubu noneho rwabengeye rikeri izi nazo zikaba ziri ku isoko mu bipimo bitandukanye harimo New House na Hometown nutegura ibirori bitandukanye ntuzabure iminsi inzoga dore ko ziboneka mu gihugu hose duhamagare kuri 0785 30 81 52 cyangwa kuri 0788 30 29 52. Superflesh bakuzaniye ikirungo cyitwa Intracofits kivuye ku mugabane w'Uburayi. Ni ikirungo umworozi avanga n'ibiryo by'inkoko izitera zikaguha amagi y'umuhondo nk'amwe y'amanyarwanda kandi zigatera ku kigero cyo hejuru. Mu gihe inkoko z'inyama iki kirungo kizifasha gukura vuba ku buryo mu byumweru bitandatu gusa umworozi aba atangiye kubara amafaranga. Intracofits iki kirungo murakibona mwifashishije nimero za telefone ziri kurekara. Muri iyi mpeshyi sana inzu yawe ukoresheje ibikoresho byiza kandi ku biciro bitagira uko bisa uvanye muri Lagrua Trading Limited. Waba uri kubaka bushya cyangwa se gusana humura turahari ku bwawe kuva kuri gypsum zihindura inyubako yawe nk'ijuru rito amabodi y'ubwoko bwose amakaro mu ngaro n'amabara y'amahitamo yawe meza byahebuje ibifuni kushyira ku nzugi zawe maze zikaba nshya kandi byose ku biciro byiza cyane turabiguha muri Lagrua Trading Limited kukugezaho ibintu byawe nako kanya ku gihe kandi buri gihe ukubyifuje. Muri iyi mpeshyi hari promosiyo kuko ibiciro by'ibintu byose twabimanuye ku rwego bitigeze bigeraho na rimwe. Ngwino nawe ujye mu bari wabasobanukiye yuko muri Lagrua Trading Limited ariho gusa wavana ibikoresho byiza by'ubwubatsi. Dusura uyu munsi uhabwa ibikenerwa byose mu kubaka inzu yawe mu mpeshyi ubwiza bw'ibikoresho byiza gutya igiciro kiri hasi gutya ndetse na service nziza. Ibi nibyo gusa bigutegereje muri Lagrua Trading Limited. A better home starts with Sayona. Your home appliance at one place. Sayuna, your dreams made real. Reka tugaruke ku isaha 5:41 noneho tuberekeze makuru yacu y'imikino yo mu cyiciro cya kabiri. Mu cyiciro cya kabiri rero nibwo icyiciro cya kabiri cyatangiraga mu mwaka w'imikino 2024-2025 aho rero buri tsinda ririmo amakipe 13 uretse itsinda ryarimo Gasabo United rikaba yaramaze gusezera. Dufite byinshi kuza kuba tubabwira ku cyiciro cya kabiri ariko mbere y'uko tubabwira ku cyiciro cya kabiri reka tubabwire resultat uko zaje kuba
azigenda mbere yuko tuza kuba tugana mu itsinda A. Ikipe ya Etoile de l'Est yaje kuba itsinda ikipe Alpha ibitego 8-1, mu gihe kandi Ivoire Olympique yaje kuba inganya n'ikipe ya Esperance igitego 11-1. Hanyuma umukino wagomba guhuza ikipe Impesa FC yaje kuba udakinwa kubera Gasabo United yamaze kwikura mu irushanwa. Intare FC yaje kuba ikina n'ikipe ya Dax maze banganya ubusa ku busa. La Jeunesse yaje kwitwara neza itsinda ikipe ya Kagera FC ibitego 4-1, mu gihe Asport yaje kuba itsinda ikipe ya Nyagatare FC ibitego 2-1. Indi mikino mu itsinda rya kabiri, Sina Gerard yaje kuba akina n'ikipe ya UR banganya ubusa ku busa. Interforce iza kuba inganya na Sunrise nayo ubusa ku busa. Ni mu gihe cyo kandi ikipe ya Isumanga Sanze Visage Jeunesse Nouvelle Rubavu kuri Stade Umuganda itsinda ibitego 2-0. Itsinda batsinda yaje kunya yaje gutsinda ikipe ya Gicumbi FC nayo bitari kugenda neza igitego 1 ku busa. Ni mu gihe kandi Kamonyi FC yaje kuba itsinda ikipe ya Nyanza ibitego 2-1. United Stars inganya na Miroplast ubusa ku busa. Ayo ngayo niyo maresultat, ariko dufite imikino yo kuganiraho. Ikipe ya Etoile de l'Est ni ikipe ishobora kuri mu murongo mwiza binatandukanye nuko yatsinze ibitego 8 ariko yatsinze no gutsinda ibitego 8 ariko iri mu murongo mwiza. Oya, iri mu Jeff Amanda David ukurikira ya gicumbi tuzo ko twigaruka mu iri mu murongo mwiza, kuko ikipe ya Etoile de l'Est yari yubatse pe yari yubatse kandi noneho ikindi igikigize nuko akarere kubgako noneho kinjiye muri equipe ndara. Sano noze ikintu kirenze ikipe ya Etoile de l'Est Muvunyi yafashe Regis aramwambukana. Deje se muzamu wa gicumbi. Muzamu arindaga vizi. Ni uririmwe. Abaramujyanye. Afata Murengezi Rodrigue. Aramanura. Muri Espoir yakuye babira ndumuje n'ukinisha imoso. Sinzi ukuntu yitwa uca ku ruhande. Urikumva? Afata Murengezi Rodrigue. Afata haba Mahoro Vince. Amukuye muri Sunrise. Urikumva? Afata Vedast. Nibizi Veda. Nibizi Vedast. Kongeramo kano kana gato kamugamo muri equipe nationale akandi kamuhoza ka Daniel muhoza Daniel ka kandi nyine kamwe atsinze igitego mwaka nako karimo siko kare kagumyeyo ubwo ngubwo abo ngabo kuko no mukino uwitwa Vedastin ntiyabanjemo Daniel ntiyakine. Iyo kipe uri kuyumva iri gutsinda ibitego 8 nabo ngabo badahari ni urutare sha Etoile de l'Est ni ikipe yamanutse abantu babyibuka yamanutse umwaka ushize 31. Yego. Imbere yayo hari amakipe agera muri angahe 4 afite iminota 32. Ubwo na 33 guhera kuri Bugesera Tense Sunrise 33. So nge navuga ko nubundi mu kumanuka kwayo yahabwaga amahirwe kutagenda kuko match hanyuma Bugesera niyo yikozeho. Ubundi ahantu match ya Gorilla urumva ndetse na match ya Bugesera byatunye imanuka. So ntabwo rero kuba yaba ari umukanda mwiza wo kugaruka ntabwo nabitindaho. Ntabwo nabitindaho rwose. Hanyuma ubwo ikipe ya Etoile de l'Est rero witwa Muvunyi Fils njyewe twaganiriye ku cyumweru kumva. Aranga ati ntabwo navuga ko wenda amaze kumetiriza icyiciro cya kabiri ariko imyaka 7 ngiye kwimaramo ni myinshi. Kuba nazamuye vision and experience y'umuntu ku giti cye, kuba ndi mu ikipe ifashwa na guverinoma nabyo ni ibintu bishobora kuzamfasha. Ati njyewe intego ya mbere mfite ni ukudatsindirwa i Nyagatare, ntabwo kudatsindirwa i Ngoma. Mu rugo akaba azi ko nta kipe igomba kuhamuvana, haba muri playoff haba ari nta nubwo azanganyirizayo. Ati njyewe nta nubwo nteze kunganyiriza i Ngoma, ni ugutsindira i Ngoma niyo ntego ya mbere, ibindi muzabimbaza inyuma. Ndamubaza ati se ko ubona amakipe mu cyiciro cya kabiri ashaka kuzamuka mu cya mbere ari menshi, ahangaha ati sibyo sibyo naciye umwaka washize sinazamutse, ubundi zari zihari nyinshi ati sinazamutse. Ntabwo byaba ari bishya kuri we, ahita nambwira ngo noneho ati reka manzukire imbaraga mu kubona lisansi B ikipe nyizamukanana nayigumana. Ako nyine ubuko ngo yarimo aratebya mbwa ati ikipe nyizamuka na nayigumana. Hanyuma kandi ubwo ntagaro umukino wabaye ko ikipe ya Gicumbi yakinye n'ikipe yatsinda batsinda Gicumbi yatsinda. Gicumbi isigaye yibera i Kigali. Yatsinzwe igitego kimwe. Bazikineho bita mu Gisiza. Abakinnyi barimo harimo Meya. Gisiza nako. Meya ni kapiteni w'ikipe ya Gicumbi. Meya wa Rayon Sport. Harimo Bertin, ni fils Bertin, akora no muri Beka.
Bertin, harimo Izamu Kabombo. Urikumva? Hajya buri bitego. Harimo gatatu ya Vision yazamukanye nayo. Tukumva? Ndumva uyu muzamu nuko nyubuka ikipe yakinagamo ariko ndabona munzi. Harimo na PDG ari umwataka w'ikipe ya Sumanga yo nakure mu isonga yaba Ndumva ari abaxer na badorf. Nibyo ya baxer na badorf. PDG kumva ariko ikipe ya Gicumbi kundi kuyibona. Mwataka wabo ngo witwa Hagenimana Ernest we ntabwo yakinye ku mukino watsinda batsinda kuno akuno ku munsi w'ejo yakoze imyitozo. Ikipe ya Gicumbi ngiye ko ndi kuyibona ndabona n'ahantu ifite yo kugera. Jiteka Gicumbi biragoye iri gukinira hanze izajya yakirira hano kuri tapi ruje. Iyi stade Gicumbi nta stade ihari. Bazateganya kuba byibuza stade zuzura mu myaka bateganyaga imyaka itatu iri imbere ariko simbibona ko itatu bizagera. Nzi ko ikipe izana se imyaka igera kuri 5. Noneho iyi Gicumbi FC ikindi kirimo nuko nubwo n'ubuyobozi bw'akarere bwahagurutse bukongera n'ingengo y'imari ariko abayiyobowe bayorangajwe imbere na Desire. Biragoye kuko harimo abatamwemera muri Gicumbi FC. Hari abantu bashakaga ngo bari batangiye no kuvuga ngo ikipe yacu ihungishijwe abaturage yari y'abaturage hari yakora yifashishwaga muri sensibilisation y'ubutumwa akarere gashaka gutanga cyangwa iki ugatambuka munoze none izanywe Kigali neze ninde munyagi Gicumbi uzaba uri Kigali akavuga ngo afashe umwanya ngagiye ngo kuri tapi kureba ngo Gicumbi yigiye ko ikipe itagira abafana yigiye kuba ikipe itagira abafana kandi bundi bagariye abari kandi ngo bafite gahunda yo kwizamura n'umutoza wabo Amoro arakora icara akakubwira ati biragoye ko twazamuka. Ikipe ya Gicumbi kandi nizo ntego yahawe. Ikipe ya Gicumbi iri mu itsinda ririmo Sina Gerard, iri mu itsinda ririmo UR, iri mu itsinda ririmo Interforce, iri mu itsinda ririmo Sunrise, iri mu itsinda ririmo Vision, AS Muhanga, Tsinda Batsinde, Kamonyi, Nyanza, United Stars na Miro Plus. Ubundi ikintu amakipe yoroshye akinira ku bibuga bibi. United Stars ni ku kibuga kibi Kabagare sibyo. Inyanza ni wahava nago wabyizera. Miro Plus te biragoye ko wahava sibyo. Kwa Sina cya kibuga kimeze kuriya nubwo nabonye ni kungana na za UR biragoye ko wahava. Eh nta muntu atakwiye kubona. Urumva ikintu Gicumbi yambuye nayo ni yo home advantage yo kumenyera ikibuga cyanyu musanzwe mukora imyitozo ukabuza ko indi kipe izaza bizayigora uzakura amanota. Kuko twarayibonye ibintu byafashe ikipe ya Rutsiro. Rutsiro byarayifashe hariya yiberaga mu Kebera. Byarayifashe mu makipe hakubitiraga amakipe. Kugira ngo izamuke iriya stade nayo bigize mu nyuma. Hakubitiraga amakipe. Urumva rero icyo iyo ni avantage ikipe ya Gicumbi. Ingumazi bazikubita mu kabande. Ubira ahangaha i Kigali nk'ikipe idafite abafana. Witwa Proto arakubwira ngo ngiye igitego nakibonaga kubera umufana. Hariya yabuze umuturage wacitse uturimo twe yaje kukureba umupira hariya mu cyaro. Ku cyumweru akagoroba kababyeyi. Ariko nta yindi match itegezwe azareba. Banze kujya mu kagoroba kababyeyi. Kabateka ngiye mu Kebera ngende ndebe. Gukora hafi aho ikibuga inkuba zibazikubita ni hagati y'imisozi. Nagiye yo rimwe ndahita mvuga nti ningaruka hangana Imana yo mwijuru barwanaga n'iki se noneho twanakineye icyo gihe mu byondo bikaze mvuga mukuri itwara igikombe cy'amahoro urugendo match ya mbere yari Rutsiro twahuye ukirira kwa tugikinira tugikinira ariko byatubereye urugendo rwiza dutwara igikombe cy'amahoro. Ni urugendo rwafunguye igikombe cyo gutwara igikombe cy'amahoro. Imvura yarahatunyagiriye utabona ahantu wugama utazamuka imisozi ngo ugere ku muhanda. Muhagarara hamwe. Ubu twahagaze hamwe iraducoca umupira urakomeza urakina. Ubwo nyine niyo yari ihirizi yanyu. Mwanyagirira imvura abantu mutwara igikombe. Hanyuma ariko kandi ubwo icyo ni icyiciro cya kabiri tukaba tugenda tuganira n'umuntu tukaba tugenda tubabwira byinshi bigiye bitandukanye ku cyiciro cya kabiri. Twahisemo kubabwira ikipe ya Etoile de l'Est ndetse n'ikipe ya Gicumbi. Ariko abantu bicare basasa inzobe muri Gicumbi FC. Abo ba uyu Antoine basasire he Antoine? Eh? Basasire.
basasinzwe kuri tapi barazisasira nyine harimo kutemerana k'ubuyobozi ubuyobozi bwabanje n'uburi hubu ngo ntibabigenda ako sugufashe nanjye nago nanjye ubuyobozi burungu ubu nago ngena na burungu n'indu yizanye Kigali ubuyobozi burungu ndakambira impamvu ubuyobozi burungu ko ntaburenganye ese ni Desire Froza he ari no muri Rwanda Premier League yashatse ku bikorwa byo bitazajya azajya bero no mu bikorwa bye areke kugeza arayegereje nyine ariko ikindi kintu nago yajyagayo bigora ubwo rutana murenganye n'ese gicumbi yajye kuna stade bafite cyangwa twemere ibe nka kibuye nta ni kibuga kiri hari kibuga kibi rwose ari kibuga kibi hehe aho none se heza ari kibuga none se byibuze mu karere kose ka gicumbi babuzemo n'umurenge n'umwe ufite reka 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 ikibuga kibuze ikibuga bakinaga ikicoro cyambere ntikibonetse bagiye guhiga ikindi kitanazwe ahubwo ikintu umuntu yakwibaza byibuze reka gicumbi ni yuzura oya iri gukorwa se byibuze byibuze yakagombye kuba ikipe bahubaka ibigo by'amashuri imeze nk'iy'inyagisenyi bahubaka ibigo by'amashuri inyagisenyi ntubize batubwira ngo ni tapi bagiye gushyiramo gusa ngo ikipe ngira na hakina fazari irakira fazari huye none ikipe yakunze huye eh baravuga ati none ahunga amagaju babakipe azagima intuzi ngo inyagisenyi uko byibutse uko amagaju yaje avuga ngo ni fazari yonyine fazari gusa umbambwire sibyo gicumbi twarayoboye mu cyiciro cya mbere ni ikipe izana za rwaserera ngo ntihembye abakinnyi gicumbi mu cyiciro cya kabiri nabyo biraba abakinnyi bari kurara kuri ahubwo ahantu bagiye kubaka stade bashyira amashuri abana bazibera abadogiteri bahinge mwe birete harakeneye ya stade iragenze habuze hajya amashuri harabuze se none ko gicumbi rero ntakimara iki gihugu umupira w'amaguru amashuri ntabwo habuze ariko umupira w'amaguru ntacyo nakimwe gicumbi tumari ninde yaduhaye gicumbi rwose tugira nk'umuntu yaduha avuye gicumbi uvuga ati ntuyu w'umukinnyi se ishwi umutoza se ishwi wenda ni Rafiki uri Rafiki ariko wese umusanze ubundi ariko ntabwo babura usubije amaso inyuma wihaye gukurura ubwonko turi kuvuga batanze umusaruro nka basugira byibuze sugira wiwanyuse yesu ubwo rero ni icyiciro cya kabiri twa turimo turagenda tuganiraho reka ayacu tuyerekeze mu mukino wafungaga umunsi wa kane wa shampiyona wagombaga guhuza ikipe ya Police ndetse n'ikipe ya Muhazi United. Muhazi United yari imaze iminsi iri mu bibazo by'uko itariri kubona udufaranga n'udukina duke yibonye ije kudushora i Kigali no muri TFF bitatu ku busa n'ubundi ni nka forfe kirongozi anelija ndetse na abedi forfe idafite ibihano bamwe muri bakizi igenza b'ikipe ya Police Antoine baza gutsinda ni umukino wabonye gute muri rusange ya nibyo ni Mashami Vincent urebye nta mpinduka yari yakoze cyane ugereranyije na match yaheruka kunganyamo na ikipe ya Tense rwetse ka Katerega yari yashyize hanze gusa hinjamo kirongozi ari kubona ku rwego rw'ubasubiye hasi abandi bo nabasanzwe mwiza muri Pasia musore rwose ubona ko azanarigumamo binagoranye ko abantu bibagirwe uwitwa Rukundo Onesime turadukosa twese kwa kabiri kabirioni Ashraf Mandela yarakabye cyangwa byagorana nashaka ku buryo bundi n'ahantu yatizwa wenda niba gifite kontra nini shamikano afite kontra y'umwaka umwe arasoza uno mwaka atubwo rero yakwitonda akazashaka ahandi hantu hajya byanongerwa amasezerano y'umwana muto nkuriya nabo axe haracyarimo ikibazo nabibonye nanjye wamubonye Isa Yakubu no kwa Samuel hose na Samuel Samuel nitwamurenganya maze igice cyaseza adakina ubu nibwo ameze nk'uri kurerance kariyeri ariko Sam avantage imu nabonye kira nk'umunyarwanda nyine ni niyo yoyo isuka itondara kera nk'iki kwitondara arahari hari bafite nande wundi kwitondara abanyarwanda bafite no babiri muri acts harya ntuze yaragiye koko ubwo byibuze urumva ko birasaba ko ari bukore rotation ntuze arabigenza gutuze bagarure ntuze azahakira ako rero rotation Zidane oya Zidane none none ne afata afate Davide oya agerageze ari na Samuel ari na Samuel bakinane aba bana banyamahanga ari bicare nabo ni champion urwanda nabi ari guhembwa menshi ntabwo ko bari guhembwa menshi ariko nyine cemeze ko bari guhembwa menshi ariko David Cemeze we na 18 ntabajya ko bari guhembwa menshi batagwa resultat za Vedirko
nahindure rero Isaya kubwenda na wamwica cyose kugeze no kuraba ko rero tasaro muri champion yego nibyo wabonye atatu yego gukinisha buhemba menshi yego nibyo wabonye atatu ehe ariko atatu wabonye ishatsi wanagereza kuvuga ngo se aya atatu nabonye umundi nakompenkaga nakinshije kwitonda na Samuel ibwo byabya bimeze bi nagerageze obusiyo zose muri defamurax aramutse yahuye na rutsi aramutse yahuye na rutsi naha yabikora gatatu yego rutsi ari kibifite takikanganya nkiya bapapo gatatu nempecable Christy imbere yabo musanga hendo na kabiri ni nziza ni sawa mane kabiri na gatatu na gatandatu na gatandatu zabo bose yaba pasi yaba simeo yaba musanga hendo bose ni sawa na Zidane yaza kadari bose uko ari bane ni sawa cyane n'umunani wabo simuye umunani ni sawa na bafite Mwajiri bafite Bedi bafite uno Katerega umunani bafite simeo ni mukuru na isi Kigali twande Akuki Jibrin Akuki Ega na Simeo ya hachini Nafite Simeo Nafite Kimesha wa shakwa wachina kumuna Na Zidane munani ya uchinao Zidane munda hanasigaja kuchina ni mngi zamu Kote ofansif Fite Anerija Sindi kubona Muhozi Muhozi Fredi sasa sinakubwi impamvu Peter narachin Peter yavuze ko azamuzana muri phase retour Niko ya bitumbi Ariko ari gukora imyitozo Na yatangiye gukora ku ruhande Ikibazo cyagoraye ni cyaho jera nanone Arashaka kugaruka arashaka kugaruka ariko ntago bo babishaka kumwirukansa kugira ngo atonge batongera bakamwisa yavuze rero ngo phase retour ni phase arijya kurangira nzatangira muhi minota mikeye ibyo ujye mu gihe bizafasha twamaze kubona amashami ariko police nta n'ikibazo ifite iramwirukansa iri twamaze kubona amashami Vincent ibisubizo byinshi nange namwe ibisubizo byinshi twamaze kubona amashami Vincent watangiye kwicaza Katerega kugira ngo arebe nimba abanyarwanda batandatu abanyamahanga batanu bakina kugiye kizagira kina abanyarwanda namaze kubibona cyane hano hambere azakina abanyarwanda hano hambere nakaza igihe kizagira kina abanyamahanga nibyo nagiye kuvuga abanyamahanga abakeneye imbere ndabona ndikubona njyewe agakwiye kuvamo n'undi munyamahanga nk'ubwo mu defenseur akinjamo Peter Brovor mu gihe azaba yakize sibyo hakinjamo na Onesime akajya kuri bench ukura mu Peter Zirara namaze kumubona Azirara Crovisi ubwo abagiye nago Crovisi na Crovisi ari umuntu wa challengeinga uramuzamo itwa Pasia nago ari umuntu wa challengeinga Pasia nago bishoboka kuko wabonye karte y'umuhondo yahawe wabonye n'umupira w'umutwe yarakinye nabi cyane cyari kigiye mahubwo nuko ntoze ateba bwa yagacote gato biranukwirara biranirana na xiti ugaragaza ko agaragaza ko nyine ikibuga gifite cyose nyine we iyi ntuzo y'abanyamahanga yo kurimita abanyamahanga yamuhaye ntuzo ariko nanone wibuke ko urukundo Nezime nawe hari udukosa twinshi yagendaga gakora ndende kuvuga nyine nabo uri kuvanga azaje muzamu no guhindukira kuri bench karakwara yego kubatira muntu hari arashaka kurerasa ngagaruke muri equipe nationale yego nyine avuga ati yongera mwibuke avuga ati ese ubwo aramutse agiye mwizamu nazongera gukina akongera akabusa ariko no umuntu pasi kandi nawe arashaka kuva ngaze mu mavubi aravuga ati apana mavubi makuru ya Rek Chan equipe Chan nyine nze kuba ndimo eh impanganye na ba Dorf yego umwe muri we yabanza bagati ya Dorf yanakina yaba pasi yaba jihad yaba Dorf mu muri bo yakina Nawazama tutuweza wa chini kipeju. Nuhi muzamu wa gorira. Uwea mreke. Uwea na wana kazaura. Nuhi kipe chani. Na kazaura. Chile kichipe chani itatozgo na itatozgo na mwene da. Na toruste ni. Uwea na kazaura. Hariko mje toruste na chiri chigari. Mbele yuko mkwa chumi na kumge hajirango amasezano na ya ranjiri. Mbele toruste ni. Toruste ni yaje kubaka proje. Nuhi muhawe na yogad. Toruste ni yaje kubaka proje. Mnwajie kuisigira mwenye Rwanda. Toruste ni. Yaje kubaka proje. Mnwajie nabyumvise numva ndishimye nababaye ariko nashimishwe nuko ikipe yaba yuvuye nicyo cyongire cyashimishe shabagiye kugarura umutoza shamwe ikipe y'igihugu oya oya byo ntago tubizi hanyuma ikipe ya police ingera bahemutse gusa ko iriya nta kidutwaye ariko y'igihugu y'igihugu papa irota rimwe akaba atatu atatu kuri cumi nangaye ko mu birangije babarire kabisa nijoro nimugoro ahubwo ufite ikibazo Antoine ngo yishimye nashimishije ku ruhande rumwe iyi ngiyi ni ya sose ntuzatangazwe no kubona yazamukiye Huye ariko sha reka nkubwiye Huye ushaka kuzatungurirwa kokoze Huye ushaka kuzatungurwa Antoine kokoze
uyu shaka kuzatunga akazi umutoza none uzanamanuka n'abakinnyi aho gutifuza ko bakwikoza muri buye mu karere kawe yapana muri mukura no kubona mu karere kawe ukumva ugize ikibazo muri wowe afahamu ya rotifi nacyo twaye niwe wamuretse ikipe ya polisi njyewe uburyo ndi kuyibona ejo yakinnye neza ariko igice cya mbere ariko icya kabiri wapi igice cya kabiri nibyo narimo ndavuga kuri pasiyo buri urabona ko Didier arimo arakina neza ino mikino yo kubera muhoza ndetse na kirongozi arabizi neza yuko ntago ari kubanza mu kibuga ariko ari kujyamo simba yagatanga akazi kugira ngo insinzi ya Musanze ya polisi iboneke Musanze suko Christelle watsinze icyo gitego gusa yanaguye Musanze rwose ijya kugitutu kubera Didier Didier jo yatanze assist nziza nubwo wenda yahuye n'umwataka w'igikoko ariko njyewe ku giti cyanjye mbona ko ikipe ya polisi hakeneyemo imvange nyinshi cyane cyangwa se kwekiribura hakeneyemo kwekiribura njye nyine amahitamo yanjye navugaga ko bano ba defenseri bo muri axe bakwiye kujya kwicara kuri benshi nk'uko Sandro Barrio kumva Sandro Barrio baricaye kuri gatatu abona katere gatakwiye kuzamo buri gihe kufita Bedina Mwaji kuri gatatu niyo ihanagura kumva biragoye abona katere gatakwiye kuza kuri gatatu buri gihe nako kuza kuri kuri benshi buri gihe aya ni umukinnyi abantu babiri abantu babiri kwicara nta nubwo yasimbuye yarakinnye yagiye amasimbuye akunyana n'umukinnyi muhagire ubundi aba bakinnyi mvuze burya kuba match nkuru yayo gukinira imwe ayikanira kabisa ukabona afashe nk'amamadusi nk'uko yakaniye super coupe nyine ukabona afashe nk'amamadusi match kare yes nk'uko yakaniye super coupe bakayitwara peri kandi yakinnye neza cyane burya kuri match nkuru wanashyiramo Zidane n'ubundi match imwe mu mwaka match eshatu mu mwaka oya hari match za Zidane ubona ko ziri agomba kuba ari n'itambara na cyambaye match zitari munsi eshatu mu mwaka ntagejeje eshatu zirahagije yabanjemo zina kajyama simbura abagenda Zidane kapiteni ntabwo yabara kuri bande tushe kumva hanyuma ikindi njye nabonye kuri polisi mani titi ni umutoza fitness coach abonye ukuntu bagenda umuntu ari kugenda n'ikirongozi wenyine we na muhoza ariko abandi bose urabona ko bari kugenda muhaji we yarantangaje pe muhaji ari kugenda yabaye supre reka biro byaragabanutse ubona ko ari kugenda kabisa muhaji arabizi ko aricyo kintu yasabwaga kandi rega yongera amasezerano ejo bundi imyaka ibiri icyo kintu yasabwaga yongera amasezerano ejo bundi imyaka ibiri agomba kuyaba amagenda ariko nyine njye nabishyira kuri titi ariko muhajiri nawe ni umukinnyi kadacano wakanana na Torsten ukigerageze mu muhajiri nawe ni uwo kureba kisuzuma ati umupira ko nzi ko nkuzi ndabura iki kandi nta muntu utabibonaga ko aricyo kintu abura rero uko sezishize yakinaga ahantu hamwe zone gusa ikipe ya polisi nabonye uretse kuba tuvuga ngo mashami n'undi wese wahiye ikipe nta wapfa kuyishobora tu gute se uje gushaka impamvu oya sinjye kumudefanda yatsinze bitatu ikibazo cyarora kizise gupanga abakinnyi 18 b'ikipe ya polisi biragoye ramparaso maze zari zimeze gute ku mugoroba njye ndikubwira gupanga ikinnyi 18 b'ikipe ya polisi biragoye kuva ku minota 60 ikipe ya Irutsi ya Muhazi United yamwokeje umuriro iragicurika neza iyo atajyamo Didier kugera ku munota wa 70 kugera ku munota 70 gutyo Didier Simon ubona abahindi ibintu nibyo ndimo ndakubwira 18 b'ikipe ya polisi apana 11 ushobora kuba wapanga washoka ukanahumiriza ukagenda ushyiramo ukabona barakinnye bakintu baranatsinze ariko na Plasoma zirimo imibare myinshi cyane ikipe ya polisi kuko njye ndimo ndakubwira nk'ubu yakubwira ushobora gukora ereri gato imwe ugakubitwa ukagira ngo imwe yonyine nkabura hari ahantu wasimeye ushyiramo pasiyeri kugenda bite ukajya muri vestiaire ubatuka gusa nta kindi uri bukore shami vestiaire ari igihe nanjye ndeba nkavuga ese mutoza afite abatoza bungirije ko nzi ko afite babiri oya bungirije bo ntabwo Idrissa na Di Matteo hari awo ni wenyine nabonye yiruka nka match irangiye igice cya mbere kirajya muri benshi nimba ari bwo butoza bwe simbuzi Di Matteo na bencho na mutoza ni mashamuari namaze umutoza ni mashami na titi atriste mutoza wazamu mutoza wazamu Jabiri ntaribi na urabona ko ntari ariko abandi
ntabyo ndi ntago ndi kubabona ntabahari ku equipe ya Mwazi United ndabona ni minota iri kunyo ku equipe ya Mwazi United sebura wagize ntifite umutozo umwe nombe ni ruremesha gusa ese kare wari witegeza Mwazi United ngurebe kuri ntago ntago ndabaje kuyibona icyo ufite umutozo umwe maze kubona nuko imaze gukina imikino ene ufite umutozo umwe kandi uyu mutoza ndabona nabonye ruremesha bizamugora kugira umutoza migi kandi yagakwiye kugira umutoza migi ikibazo se kiri he nyene miki n'umutoza kwizina miga afite uburyo yizera ibintu bitaraba n'umutoza kwizina we match ayirangiza mbere y'igi aba yayirangije mbere y'igi kuri match batsinzwe babanganyijemo na nice kigali yarya babanganyije na nice kigali muhazi gitabo kimwe kuri kimwe niho babanganyije niho babanje igitego baza nyuma babagombora biragaragara ko yizera ibintu bitaraba kandi usi umutoza toza jya mu kibuga gashushanya nyuma yari ikoroze kuri match ya AS Kigali kuri match ya police telefone taka ku gutwi match ya ntuza match ya vision vision ya vision exact banga ngite ku kimwe yagiye kuri telefone amwe mu magambo yahavugiye ni ibindi bindi sinayavuga hanga ntayo numvishe byari bi ako yatinze kuri telefone nabibonye ngugitse numvishe ngurama igitego kimwe kuko ikipe ya mugoroba yaraniza kana hanyuma nimugoroba urukumva umutoza nkuri ikipe ya vision yishye kota 87 ntabwo ari kure yacapuje umwana baro ntabwo ari kujyana vision mu mukino ngo abwire coach principal ngo twagahinduye bino niba ari kujya kureba mu baramase uri muri abarwanda n'abaramase rigo bari gutinza umupira se wariye bitatu ahubwo ipeti y'umwe na mitsi nibikiri wewe wari maze ipeti rya kera ryatagamo na kwirukira wakora iki byibuza ngo nabone n'igitego bira biramuzi yoti yaza twazahora muri zanza zo kumena nawe rekano yari mu borboy nawe mbere yuko aza muri akanadukora mu matwi nawe arabiza amanyanga ba borboy kuko nawe yabaye we gusikirira abonye ku ikipe ya Musa ya Muhazi ntago wapi nakurangiza mu izamu wapi ngo konkretize uburyo bwinshi barabukereya ariko finish nyine batambaza baro ko noneho ntiyagutambariza baro passe shana ako polisi yo kubita passe shana nazirirwe azigu Muhazi rero igomba kwitonda imikino ino remesha avuga ko yaboraga abasore babiri barimo kubw'Imana Cedric Jepoli bari bafite titularisation nibyo ibyo yavugaga ariko jewe ntago na blaming Muhazi United kuba ariko wa defense rwayo nabona haruri nawe ntiyarahari nyine niwe yaburaga niyo mpamvu bafashe kapiteni bamushyira muri bagita bagira icyuho muri Mediane niyo mpamvu babonaga Mediane Idrissa yo waturunaga kuze yose ama kapiteni ubugeni ntago yarahari we na Cedric Jepoli ntago bari bahari noneho uribuka ko bagize retari yo kumara iminsi ngahe badakora imyitozo banayihagaritse kubera ibibazo bya mikoro gusa ibyo byose biranagaragara ko no mu mikino nabonye Muhazi wa maze kubona imikino ibiri ya Muhazi uyu nguyu none biragaragara ko Idrissa ntabwo ari umukino wo gukina gatandatu mu mahitamo ya Ruremesha yakamukinisha nk'umunani ntiwari ari kumukinisha n'umuntu kuko umujama wambara nomero icyenda ukinisha imoso hamwe na kapiteni bakina inyuma ya Idrissa n'ubundi kapiteni yasubiye muri axe kandi yanabikoze neza uriya mujama wambaye nimero 22 wa Madrid bari bakuru 12 aracyo bari bakuru none ntabwo wabonye kirema ajya kuri atake bagatsinda igitego maze gukura hari ibyo ubugenda ubwo rero ikipe ya Muhazi ifite byinshi byo gukosora bande touche yabo irimo ikibazo bande touche yabo rwose irimo ikibazo ndabona Ruremesha afite akazi gakomeye ko kwigisha yitwa Joseph Sake ko kwigisha gutoza ko kwigisha umuntu kuzaba umutoza ukanatoza abakinnyi ikibazo gikomeye cyane ubwo rero nyuma y'umukino bamaze gutsinda ibitego bitatu ku busa Ruremesha ndetse na Mashami Vince ari byo batangaje kuri uyu mukino katubakurikire ubundi duhite tugaruka mu ukanya twerekeza no mu yandi makuru y'imikino agiye atandukanye dore ko mu gihugu cya Kenya naho shampiyona yakomezaga mu mpera z'iki cyumweru Ruremesha ndetse na Mashami ikintu cyangwa tugoye cyane ni ugutsindwa kiriya gitego umupira ugitangira navuga ko ari manke ya concentration mukenya yatakaje umupira turakiri hagati n'abadefanseri nabo bari bumvaga ko hari umupira tukiwufite bahita badutsinda igitego kiriya gitego rero cyabaye nk'aho gituma ibitekerezo bihinduka bidusaba kongera kwataka
kongera kugumana turagerageza kwataka kugumana umupira tukagerageza guca mu mpande ukabona ko umupira tukabona ko dushobora no kwishyura ariko navuga ko ikintu cyaje kutwica ari gusimbuza kubera ko abakinnyi bacu ari urebye imisimbu abakinnyi bacu basimbuye n'abapolisi basimbuye experience sizimu navuga rero ko remplacement arizo zabaye nkaho zo ziba itandukaniro ry'iyi match ku buryo abagiyemo ba polisi bagize akamaro gakomeye kuruta abacu bari kumpira niko bigenda urumva noneho natwe twaburaga twe nk'abakinnyi nka babiri babanza mu kibuga kubura Iva ukabura na Cedric Jay Polly urumva ubuze umudefenseri n'umuntu ukiri imbere udufasha kwataka urumva niwe wari wamaze nkaho umaze kumenyerana bakina ntago babashe kuboneka bituma kapiteni tumusubiza inyuma turamuburamo hagati kandi ariwe wari kudufasha cyane hagati so ibyo byose rero navuga ko ariyo mpamvu yatugoye kugira ngo mu gice cya kabiri polisi ze nkaho iturusha urumva ikipe nka polisi ibonye igitego kimwe bihita birayorohera gukina kuko bagira icyizere rero kuba twabuze nabo bakinnyi no kuba imisimburize abakinnyi bacu basimbuye batabashe kubyitwaramo neza kandi abapolisi basimbuye bakaba ari abakinnyi barafite experience wabonye ko baje kugira ngo barushe ikipe yacu niho twatakarije umukino gutegura match nk'iyi ngiyi ikomeye na adversaire ukomeye ukaza kugira ibyago nk'umutoza group yawe cyangwa abakinnyi bawe akaba hari igihe utaza kubona mu myitozo byo ntabwo byagukomye mu nkokora c'est vrai ko ikibazo cyabaye nkaho kidekonsentra abakinnyi babaye nkaho basa nkaho bacitse intege motivation urabona ko motivation ntayari ihari ariko ndibaza ko abayobozi b'uturere baradusuye batubwiye ko muri iki cyumweru ibibazo bigiye gukemuka byose ndibaza ko tuzajya gukina match na AS Kigali tumeze neza umutoza ikipe ya Muhazi United ni ikipe ubona ko yari yagerageje gusa nitangira itabona umusaruro ko kunganya mu rugo inshuro ebyiri ni ibintu navuga ko bitabaye byiza kuri iyo Yesu uyu mwaka intego ni iyihe ya Muhazi United ni ukurwana no kuguma mu cyiciro cya mbere cyangwa n'indi myanya bo twari twihaye ko byibuze dushobora kuza ku myanya itandatu umunani ya mbere ariko byose biracyashoboka ngira ngo iya mbere turusha amanota ane kandi urebye umwaka ushize ngira ngo twarangije jurune eshanu nta n'inota na rimwe dufite rero birashoboka hasigaye gusa ko abakinnyi babo motive ntago turi kuko izo kipe hariho Musanze ntago wavuga ngo Musanze ni ekipe mbi cyane wenda navuga ko aho twatakarije mu kino twamvaga dushobora gutsinda yari match ya Vision ariko Gorilla na Musanze kandi urebye n'imikino ukuntu yari imeze uretse amahirwe makeya twagize wabonaga umukino wari uwacu rero ntago navuga ngo umuntu acitse intege ko jurune eshanu za mbere umwaka ushize twari dufite zero ubu dufite atatu nibyo kuko umwaka amakipe yose yari yubatse ariko nibaza ko nidukomeza kwitwara neza abakinnyi bakaba motive nibaza ko iyi situation tuzazivamo niki gituma mutangira nabi bo urumva nyine haje mu utwo tubazo wenda tw'amafaranga umwaka ushize byari bisa nkaho ikipe yari ikiri nshyashya yose yari nshyashya twatangiye nka 90% turi bashya kandi ariko noneho ntitwatangira n'imyitozo igihe uko twatinze kubera ibibazo nyine bya mikoro twatinze gutangira imyitozo ariko aba bakinnyi baje kumenyanira twagerageje ku nyuma y'izo match eshanu twagerageje kwitwara neza so n'ubu rero ndibaza ko yego ntago ari byiza gutakaza match gutya ariko ntago baradusiga cyane amanota ane baturusha ntago ari menshi cyane aba mbere ku buryo bishoboka ko dushobora kwiratrapa murakoze ibitego bitatu ku busa nibyo bigutandukanye n'ikipe ya Muhazi igitego hakiri kare mu minota ya mbere ikipe ya Muhazi isa naho ikangutse ariko mu minota ya nyuma mubasha kubona ibitego bibiri mu mukino wadushoye umukino kuri uyu munsi ya mbere na mbere ngira ngo turishimye ko dutsinze match kuko ngira ngo intangiriro za shampiyona mubona ko ekipe zose ziba ziteguye neza ziba zaragize igihe cyo kwitegura ngira ngo rero nka Muhazi na ekipe nziza ifite umutoza mwiza mu by'ukuri umenyereye shampiyona yacu z'uburyo akina n'ama ekipe yaba matose cyangwa amanini navuga ko mu by'ukuri biradushimishije kandi birumvikana ko amanota atatu kuri mashini ikomeye nyuma yo gutakaza kuri etenseri ngira ngo
anindi boost navuga rero ko match yari nziza sibye nibitego twaje tugiramo ibihe byiza byo gutsinda ibitego Fred yagize ibihe byo gutsinda Elijah yagize ibihe Mwajiri yagize igihe Abedi yagize igihe ariko nyine rimwe na rimwe ukina na ekipe nayo ihagaze neza kandi ngira ngo mu byukuri yaduhaye akazi mu bicembwe by'umukino bagize ibihe byiza byabo natwe twagize ibihe byiza ariko ngira ngo wenda nota nka 25 ya mbere 30 ya nyuma sorry niyo itubaye ikoze kinyuranye cyane kuko tushobora kubonamo ibitego bibiri binaduha n'icyizere cy'uko wenda match yasaga nk'aho nagana ku musozo ibitaho cyizere ko twanayitse na kaya tunayitsinze neza ngira ngo umuntu yashimira abakinnyi byo bitanze ko ntabwo biba byoroshye kubona amanota muri iyi minsi umutoza gukora impinduka ishingiye kuri yeswa dufite ribalanse bihinduye umukino mu buryo bugaragara mu busatirizi yaba Didier warugiyemo asimbuye ndetse n'abandi bituma babona imbaraga za natumye umuntu bitongo bigera kuri ibiri ndetse tubire no kuri ani Elijah match ya mbere atsinze igitego kuvagira muri polisi no gutanga imipira ibivamo ibitogo ku rwa ruhande impinduka hari cyo zongere kinini ku mukino ya navuga ko wenda abakinnyi batangiye match batangiye neza kuko urumva twatangiye dutsinze igitego hakiri kare ndetse duhusha n'ubundi buryo urumva ko n'abatangiye mu by'ukuri bagize match nziza twakubwira ko match twayirangije mu minota 25 ya mbere ariko birumvikana match ifite tempo nkingi abakinnyi barananirwa navuga rero ko impinduka twakoze birumvikana nuko kwa kugira ngo twongere imbaraga Didier yajemo kudufasha Simeone nawe yajemo kudufasha ndetse na Katerega ngira ngo bose baduhaye ya freshness akangira mu by'ukuri ni byo binatumye tubona n'ibyo bitego bindi bibiri ngira ngo rero twavuga ko remplacement zacu zaduhire kandi bose umuntu yabashimira uburyo bitwaye yaba batangiye ndetse n'abasimbuye sihuze kuri wowe gutoranya abagomba kujya ku rupapuro rw'umukino ya birumvikana ntabwo biba byoroshye umukinnyi wese buriya yifuza gukina umukinnyi wese yifuza ko yabona umwanya uhagije wo gukina ariko ntabwo biba byoroshye kubatoza kugira ngo abo bose uko babyifuza babigereho so ni ukureba uburyo muragereza kubimanejinga ukagerageza gukora amarotasiyo nubwo wenda navuga ko mu ntangiriro za shampiyona nk'uku ntabwo ukora amarotasiyo menshi kuko abakinnyi bose baba bakiri fresh ubunakeneye kugira ngo wubake ekipe mu by'ukuri imenyeranye ikomeye rero navuga ko wenda igihe kizagera n'abandi tubaha amahirwe ariko ubu turacyifuza ko twakomeza kugira ekipe kwanza ekipe du base ishobora kuba yatangira ariko nanone ikagira n'abandi baza gutanga izindi mbaraga keretse wenda habayeho nk'ibibazo runaka uburwayi kuba suspended icyo gihe birumvikana amarotasiyo agomba kubaho ariko ngira ngo dufite squad nziza munazagerageza kureba ukuntu yagira iyo balance ku buryo mu by'ukuri nubwo wenda bose batakina igihe kimwe cyangwa se igihe kingana ariko byibuze umuntu wese azumve ko hari uruhare afite muri ekipe polisi yari itegereje rutayizamu w'umugande ugera ndetse amakuru twari dufite nuko agomba kuza mu kwezi kwa munani shampiyona ya misiri irangiye ntabwo aragaragara muri ekipe ya polisi football club ikibazo kiri hehe cyangwa se abakunzi ba polisi bamwitegereje ya ngira ngo wenda icyo ni ikibazo wenda abayobozi bashobora gusubiza kuko urumva nibo bari muri administration wenda njye icyo nkora gusa ni uko ntegereje umukinnyi igihe namubonye ubwo nzabona ibyo mvuga ariko navuga wenda ko mu by'ukuri nk'uko wabivuze ukuri ko nuko adahari yaza kuba hari mwamubonye nanjye rero sindamubona ubwo ni ugukomeza gutegereza wasanga buriya hari bitarajya mu buryo ubwo ngira ngo rero wenda abari mu mwanya mwiza wo gusubiza icyo kibazo ngira ngo ni abayobozi ya nuko barimo kuvugana sinzi ibyo aho bigeze byo barimo kuvugana ibyo ari byo niba hari bitari byararangiye na mbere ariko ya nanjye navuga ko mutegereje nk'abandi bose nk'uko namwe mutegereje cyangwa n'abagenzi bamutegereje umukomoso kuwa kane mufite match na Kiyovu Sport match y'ikirarane ya shampiyona ni match igiye gutegura gute nyuma yo kuba abona intsinzi uri mu rugo wa kinikipe ya Muhazi ikindi komantere gato kuri Peter Bulevort mutegereze ryari
Ya urakoze yangira ntago byoroshye kuko urabona turimo turakina match zegeranye wenda bitewe na nibirarane urumva match ya Kiyovu ni kirarane ya Tenseri ari kirarane urumva rero ko dufite umwanya muto cyane hagati y'umukino n'undi urebye uyu mukino imbaraga zari zirimo kareba none iminsi dufite kugira ngo dukine na ekipe ya Kiyovu waba wenda ko umwanya udahagije wo kurekipera ariko nanone niyo mpamvu dufite squad nini umuntu azagerageza kureba abari fresh kurusha abandi kugira ngo nayo turebe ko twagerageza kureba uko twakora umusaruro mwiza hanyuma kuri Peter yaratangiye gusa ntabwo turifuza kumwihutisha cyane arabishaka nibyo ariko nk'umukinnyi ne birumvikana abashaka gukina ariko natwe nk'abamureberera hari ibyo tubona atarashobora kugeraho atarashobora kuba yajya mu makombo ari physique nko kuri match kuri yo wamushora mu ngingo rero tuzakomeza kumuintegra gato kandi wenda nka alejja kurangira azatangira gukina wenda noneho muri second leg nibwo twamwitega noneho azaba meza neza kurusha umutoza ekipe ya Police imaze ku ekipe y'ikombe ariko niratwara igikombe cya championat mu mateka yayo n'abayobozi yugani babwira ko gahunda afite ariyo gutwara igikombe cya championat abantu bagakondoraho kuri Police ishaka gutsinda match ebyiri eshatu zikurikiranya ariko ahandi abantu batekereza ko yatakaza amanota kiyatakaza nicyo ugiye gukora kugira ngo ya manota mutakaza abantu bita ko atari ngombwa mutayatakaza muri mwaka kujya mutwara igikombe ya nyine urumva abantu wese buri wese mu by'ukuri aba yifuza ko ekipe itsinda umukunzi aba yifuza ko ekipe ye akunda itsinda ariko nanone ni competition ntabwo amanota ari botique ujya kuyaguramo kuko yakufite amafaranga noneho ni ngombwa kugomba kugura icyo ushaka ya no guhatana ni competition urushije undi akamutsinda ngira ngo rero tuzakomeza kubaka ekipe ndetse no kubaka abasore mu buryo bw'imyumvire ariko bitavuze ko batatsindwa nkubeshe ko batazatsindwa aho naba nkubeshe bikomeye cyane icyo kize ntago nakiguha ahubwo ibyo byose tugomba kumenya ko bibaho tuzagira ibihe byo gutsinda tuzatsindwa tuzanganya hageze ukubeshya ko ekipe itazatsindwa sinzi ikintu yabashingiye wenda bishobora kubaho nibyo ariko nta ekipe muri champion itazatakaza amanota icyo nicyo nakwizeza imyumvire ni urugendo ariko nka attitude nababonanye uyu munsi attitude nababonanye kuri match ya Musanze ngira ngo ni yani attitude nziza dukomeje muri ubwo buryo mu by'ukuri tukuba adversaire wese twamuha icyubahiro tumugomba atari uko twamusuzuguye atari uko twumvishe ko wenda tugiye gutoragura amanota ngira ngo tuzaba turi ekipe nziza kurushaho murakoze cyane Sunshine Rwanda Ceramics Limited ni rwo ruganda rwonyine rugifite umwihariko wo kubakorera amatafari meza y'umwimerere kandi akomeye hano mu Rwanda. Aya matafari asa neza ku buryo kuyubakisha byonyine biremera inyubako ubwiza butagibwaho impaka. Ubu noneho babazaniye amatafari ari mu ngero zitandukanye zirimo block bricks, solid standard bricks gatandatu n'ibice bitatu, half bricks ndetse n'izindi. Sunshine Rwanda Ceramics Limited kandi iracyabafite igabanyirizwa rya 50% no kuri izi produits nshya kongeraho serivisi nziza utasanga ahandi bagane bari mu karere ka Gasabo Kabuga hitwa Nyagacyama rugende mu birometero 2 uvuye kuri kaburembo aho ukaba ushobora no kuhagera ukoresheje Google Map ukeneye ibindi bisobanuro hamagara kuri 0773 69 84 cyangwa 0799 36 88 64 hamwe na Sunshine Rwanda Ceramics Limited twubaka ibikomeye nk'urutare Ntugatume matera yawe kubuza gusinzira neza. Ukuruhuka bijya no ku munsi wawe ugenda. Matera za Rwanda Foam zikoranye ubuhanga n'ubushishozi bigufasha kuruhuka uri kugiye kuryama. Byoherwa n'igabanyirizwa rya 5% kuri matera inzozi, executive na super executive amezi atatu yose. Si ibyo gusa, abacuruzi baranguye matera za Rwanda Foam zifite agaciro ka miliyoni 5 kuzamura bishyurirwa ubukode bw'inzu bakoreramo amezi abiri yose. Ku banyeshuri, matera za Rwanda Foam nicyo gisubizo ku kuryama neza bibafasha kwiga neza. Ku bigo by'amashuri biguze matera, Rwanda Foam nibagabanyiriza gusa, iranabatwaza. Ramba na Rwanda Foam.
abana mumeze neza, uyu munsi tugiye kubara. Rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu. Ryoherwa n'uburyo bushya butanu bw'amavuta ya Movit Baby Jelly. Rinda uruhu rw'umwana wawe ururinda umwera ukoresheje aya mavuta atanu mashya ya Movit Baby Jelly. Ya Movit isanzwe yita ku ruhu rw'umwana wawe, igikakarubamba kirinda uruhu rw'ikibondo cyawe, na kokobat ituma ikibaju cyawe kimera neza. Mild scent atuma kamarayika kawe gatuza, ndetse na avocado yoroshya uruhu rw'ikibujubujubuju cyawe. Urayasanga mu maduka yose, aho baranguza, ndetse na hahandi usanzwe ugurira amavuta y'abana bawe hakwegereye. Movit, all day confidence. Borozi b'amatungo magufi, Super Fresh yabazaniye ibiryo by'amatungo bikorwa na rwa ruganda kimenya bose rwo ku mugabane w'Uburayi, Intraco Feeds. Kuri iyi nshuro aborozi b'ingurube nimwe mwashyizwe igorora, kuko Super Fresh yabazaniye ikirungo gishya uvanga n'ibiryo by'ingurube zikagira intungamubiri zuzuye, zigakura neza, bikanongera ubwiza n'ireme by'inyama zazo. Niba uri umworozi w'ingurube, guhera uyu munsi mu biryo by'ingurube zawe ntihakaburemo Intraco Feeds, kuko ubu irakugeraho mu gihugu hose mu dufuka tw'ibiro 10, ibiro 20 n'ibiro 50. Gukoresha Intraco Feeds ni ugusezera ubukene, kuko ingurube yagaburiwe ibiryo birimo Intraco Feeds iba yujuje ibisabwa n'abaguzi ku isoko. Hamagara izi nimero urebe kuri televiziyo yawe tubikugezeho byihuse, nawe ujye mu mubare w'abandi borozi b'ingurube bamaze kumenya ibyiza bya Intraco Feeds. Ushobora no kurangura ibiryo bya Intraco Feeds i Nyabugogo hafi y'ahitwa ku Ndagara. Ipimishe virus itera sida, umenye uko hakaze. Minisiteri y'ubuzima ibinyujije mu ishami ryayo rishinzwe kurwanya sida irashishikariza abaturarwanda bose kwipimisha virusi itera sida kugira ngo bamenye uko bahagaze. Irabamenyesha kandi ko yabashyiriyeho uburyo bwo gupima virusi itera sida bworoshye kandi bwihuse, igisubizo ugahita ukibona utavuye imbere ya muganga. Irasaba buri wese wipimishije agasanga afite virusi itera sida kwitabira inama n'ubufasha butangwa kwa muganga kugira ngo abashe kuramba. Irasaba kandi buri wese wasanze afite virusi itera sida gushishikariza mugenzi we bagiranye imibonano mpuzabitsina kujya kwipimisha kugira ngo nawe amenye uko ahagaze. Minisiteri y'ubuzima kandi irashishikariza buri wese kuba ijisho rya mugenzi we. Twese dufatanyije kuba ku Rwanda ruzira sida. Twipimishe virusi itera sida, kuyifite, gutangira no kuguma ku miti n'ubuzima burambye. Uwanduye imiti gabanya ubukana iriho, na usanzwe ufata imiti komeza uyifate neza, na kabuza hari ubuzima burambye kuba kuri kije inama yahawe zose. Mu guhitamo amakaro uzubakisha, burya uba ugomba gushishoza, haba mu kugura ndetse no kwakira ayo waguze, kuko hari aho bagabanya ibiciro ariko mu by'ukuri baguhaye ibituzuye. Nk'ubu rero uhisemo neza, kuko amakaro ya Trifood ari yakomera adapfa kumeneka, ntakoboka nko mu gihe wimura ibikoresho mu nzu, ntacuya kuko adakangwa n'izuba cyangwa imvura nyinshi. Ikindi akurinda imidite kuko adacengerwa n'amazi. Ongeraho ko Martin Hardware Trifood Rwanda ari inyangamugayo, waba uhari cyangwa udahari bakugezaho ibyo waguze byuzuye kandi byujuje ibipimo nk'uko byagenwe n'uruganda. Apana kunusura nk'abashakira ubwinshi mu mazi. Gana amashami yose ya Martin Hardware Trifood Rwanda baguhe serivisi ikunogeye. Amakaro yabo yasanga mu makarito y'umuhondo agaragaza ibipimo byayo nyakuri, kandi ugahabwa IBM yuzuye. Telefone ni 0780898081 cyangwa 0780478601. Twyford, better tiles, better life. Yego Manufacturers Limited, rwa ruganda rusanzwe rubatunganyiriza bombo z'inkorora ndetse na bombo mwakunze muri benshi za Ndumunyarwanda, rurakataje mu kubatunganyiriza inzoga ziza mukunda kubera uburyo we nageranwa. Umuntu wese wamenye ibanga rya Yego Manufacturers Limited yaciye ukubiri n'icyitwa hangover. So mucurure kuri Gorilla Gin,
Leon Vodka, Gorilla Waraji Coconut, ifite umuhumuro mwiza, utera akanyamuneza, ukagubwa neza. Ubu noneho twabazaniye ibinyobwa bishya, birimo Lion Heart Whiskey, ndetse na Lion Heart White Rum. Ubifuza ibindi bisobanuro cyangwa se kurangura, mwadusanga igahanga mu cyanya cy'inganda, cyangwa mukaduhamagara kuri izo nimero ziri kuri screen. Yego, ibyishimo byawe, ishema ryacu. Kare rero tugaruke ku ikipe ya Police gato ngira ngo byo baganire abatoza baganije itangazamakuru mwabyumvishe no mu Kinyarwanda ariko kandi Ojera bimeze bita Antonio Ojera rero Ojera Joakim Ojera umugande wakinyanya cyane mu Rwanda kine ikipe ya Rayon Sport aza kuhava yerekeza mu gihugu cya Misiri muri championnat yawe y'icyiciro cya mbere ariko Joakim Ojera asinyira ikipe amezi atandatu ariko muri ayo mezi atandatu agenda afite amafaranga ya Police mbere kwanza mbere ko muri sport afite amafaranga ya Police miliyoni 5 za Police FC yarazifite aragenda mu Misiri asinya amezi atandatu ibyo Police iratuzira byihorera bavuga ngo amezi atandatu azarangira n'ubundi tumukoresha se zitaha nta kibazo yarasinye pre contract biraho nyuma baragira baramubwira Ojera twereke amasezerano ufite muri iyo equipe abereka urupapuro rumwe draft intuza y'imbere gusa kandi intuza yari page ebyiri Police abereka nyine zo close zose barara bafotora arabereka araboherereza bareba ntuze z'imbere gusa ko we ikipe arameza atandatu agahita basozanya kikomereza naho muri copy y'inyuma ya kabiri hariho ko mu gihe harimo close ivuga ngo mu gihe ikipe yamanuka uzamanukana nayo paka izamutse iyo close irimo paka izamutse yego nitazamuka anyine ubwo basagumana nayo kandi yaramanutse ikipe iyo close kandi ikipe yaramanutse already ejo bundi championnat ya Misiri yarangije ejo bundi mu kwa munani ikipe yaramanutse Ojera bamuha izindi miliyoni 5 afite miliyoni 10 za police wanaza zaba taza shobora kuzaba ni umukinnyi bamubahisa muhamagara mu Misiri ubu ngo bagomba kujya gutangira pre-season n'abandi Police aho ngaho huzarire yihanagure icyo cyo nicyo cy'umucyo gihari rero habayemo burangare ku bayobozi ba Police FC bwo kuta n'ose umuntu akoresha kontra ntunarebye ko ntana signature ntana kashe ya equipe wewe wirebe akoresha urupapuro rumwe gusa yabakinze ibikarito mu maso harya ya kipe kinamo yitwa yitwa sumya yinyi bakajya amakipe kizina ariko yirebe yaramanutse amanutse ku mwanya wa 10 na kangahe ubwo rero kuri Joakim Ojera rwose mashami nawe impamvu ari kubivuga gutyo arabizi ko nubundi ari process izigoye kugira ngo Jera abe yakina ikipe ya Police nubwo ari kuvuga ngo ubuyobozi nibwo bwatanga umucyo kuri iki kibazo ariko ubuyobozi birabije reka tuve mu ikipe ya Police twerekeze ku mugabane wa Afrika Kenya championnat yabo yatangiraga imaze iminsi 3 umunsi wa gatatu wa championnat rero KCB FC yaje kuba itsinda ikipe ya Posta Rangers ibitego bitatu ku busa ni mu gihe Malashuga yazamutse uno mwaka yaje kuba itsinda ikipe ya Nairobi City Stars igitego kimwe ku busa Mathare United yaje kumwe n'ikipe ya Sofapaka igitego kimwe kuri kimwe hanyuma ikipe ya FC Leopard igitego kuri rero yabanjemo hanyuma kandi baza gutsinda igitego kimwe ku busa bwa Bidco United hanyuma Kariobangi Sharks yaje kuba itsinda Mulanga Seals itsinze ibitego bitatu ku busa mu gihe Kakamega Homeboys yanganyije na Taska FC 2-2 hanyuma Ulinzi Stars inganya n'ikipe ya Shabana ibitego 2-2 umukino w'ikirarane ni umukino wa Gormaya kubera ko arimo akina imikino ya CAF Confederation ya CAF Champions League hanyuma kandi urutonde uko rumeze nuko ikipe ya KCB iri ku mwanya wa ambere n'amanota 7 iranganya n'ikipe ya Kario Bank Sharks amanota 7 ndetse AFC Leopards ndetse n'ikipe ya Malashuga nazo ziranganya amanota 6 yango championnat nibwo gitangira za Sofapaka Gormaya ntana cyane n'umukino numwe kubera imikino ya CAF Champions League meza nka za APR ifite ubusa bw'inota ariko ndetse na polisi ubwo Gormaya igomba gukina na polisi ikintu zabo ukomeye cyane hanyuma mu gihugu cya Uganda na championnat yabo igeze ku munsi wa kabiri Kitala yakinaga na Neke ni umukino wari ukomeye cyane maze Neke itsinda Kitala ibitego 2-1 babibuka neza ruka ko Neke yabaye iya gatatu iraza gusubira Kitala itwara igikombe cya cy'igihugu mugira rero UPDF yazaga kuba itsinda ikipe ya Lugazi
Rugazi. Tewe chime kubusa mwajere chipe ya Vipers na Express byakinaga ariko Vipers bafashijwemo na Kalisa Milton batsinda ibitego bitatu kubusa. Kitari chime kunyana ku gatanu ngo bakinaga mu gihe chipe ya Bull yaje kuba ingana ni chipe ya KCCA igitego kimwe kuri kimwe. Zinazo ni chipe navuga ko zisigaye zikomeye mwino minsi Bull yarazamuye urwego. Hanyuma chipe ya Mbalala City yangana ni chipe ya Police ubusa kubusa. Salito Bright Stars yaje kuba itsindwa ni chipe ya Uganda Revenue Authority igitego kimwe kubusa mu gihe Malon siyaje kuba itsindwa n'ikipe ya Wakiso Giant ibitego Kiso Giant ibitego bitatu kuri bibiri. Jeff Adukuru wa Thadi Sport Club Villa yakinaga n'ikipe ya Mbale Heroes sorry iza kuba itsindwa Villa itsindwa igitego kimwe kubuza Villa twa iki gikombe urumva ko Villa Sport Club itangiye itsindwa ni mu gice rero kandi shampiyona yabo iraza kuba ikomeza uyu munsi hakinwa imikino igiye itandukanye. Ikipe ya Salto Bright Stars iraza kuba ikina ikipe ya Police ku isaha y'isaha ku mugore saa 9 zacu mu gihe kandi ku isaha y'isaha moya zabo UPDF iraza kuba ikina ikipe ya NEC ku isaha y'isaha 12 zacu. Mu gihe kwa kane bwo shampiyona yabo izakomeza ikipe ya Lugas izakina ikipe ya Vipers mu gihe kandi Sport Club Villa izakina na Bull irebye nabe nabwa kugiye katakaza Wakiso Giants izakina ikipe ya Mbalala ya Mbali Heroes hanyuma KCCA ikina ikipe ya Kitala mu gihe URA izakina ikipe ya Mbalala City Express ikina ikipe ya Maroons. Nuko bimeze kare shampiyona zo muri Uganda zagarutse nkuko n'izindi hano mu Rwanda zagarutse ubwo nizere ko amakipe mwaka ushize navuga ko arimo amakipe yatunguranye yatunguranye nk'atatu kabisa muratake Kitala NEC na Bull na Bull zaratunguranye kabisa ako Bull bura ni ikipe ifite n'amafaranga Uganda rwa Bull se suruzi rukoreye amavuta yo mu kabido handabari wo Bull iriarogo ni yabo ya Uganda rakomeye cyane numva ni ikipe y'Uganda iki nganda zino zije ziyongoza hakaza n'ikipe kwa ariko usanga inganda zacu n'ubundi zibikura hari zibikura n'ubundi muri za Uganda ahubwo baba bari hano baba bahagarariye ziranga n'ubundi mu Uganda dufite rukomeye rwashinga ikipe n'uruhera gahari nyinshi yange se ntizashinga ikipe yange yabirakomeye we nta muntu wazakora inyinshi Rwanda form ya rushingire Rwanda form ban sinu Rwanda form yashinze ki yambara cyo bita jone ntware Mwana kwa muna itanyi mwere mpreza wafu Hali chifi Ingufu jini FC Ingufu FC Mwese niwa sina jerari Antropolis rugu yivutu Aja sina lifti chip Antropolis rugu yivutu Fti chipe kwa fta machipa huu Wafta machipe na unosini chip muri buri mukino minsi rimbe yashaka kwitabira za tudiro na bakorobate wa babonye abahungu twari kumwe baranabanyonzi be na bakorobate barahari bambabarire ko ngiye kwivuga ariko football nta kirimo ya bizaza n'ose si umwaka wa kabiri umwaka wa kabiri imyaka kabiri gasogi siza mu kaza mu yamaze kimara mu kicaro cy'akazi oya kwa kabiri yamaze mu myaka ibiri yamaze mu myaka ibiri kije cyakaye ku gorira ese gasogi United yatangiriye mani hariya indera ahereka bagiye bagura amakipe bagiye bazaza ntiyatangiye ari unity dogasoye unity dogasoye none se nyine none se none se kumbe umwaka wa mbere ngiye kugira unity dogasoye yari ya ikipe ziri guhera mu cyaca gato ako ngiye ngubwo ibyo unity ntago birimo unity dogasoye imyaka ibiri kuri si gorira cyaca kabiri sh rimwe itayisanga mu cyambere ee harimo amafaranga menshi uraze kura urara none se ndo ntaya awe umwaka wa mbere yabanje kuyikurira nka Academy ya Rennes Sport ko zamutsoje amafaranga ahindu yizina yise Gasogi United nyine ndi kuvuga nje ikimara kwitwa Gasogi oya ni ikibazo cyaje ndo ni ndo twaherewe mwa mushaka ibintu bya hubu ibintu bajya kuba uja ku muntu aze ngo ahita azamuka agenda azamuka nagera mu cyo cyameza agasubira kandi abanyamupira mwaje kandi abanyamupira diko twaba kare ka mugwiza ukuri ari ka mugwiza oya gake ikipe ikipe buri mu kicaro cya kabiri reka ibanze itegure irimo irubaka yubatse stade irashaka gushyira mu bwato irashaka kugira iki urashaka iti nazamuka gake gake papa amakipe afite ibuga arabari kagenda gake pore pore ndiyo mwendo ubwo mubwire waswahili warisema ikipe ubu ngubu ikipe sinagwa ejo ni kiguza ambulance yayo
Nubango makipe aterwa forfait kubera ambulance iyo ntirimo FC ntirimo iyo ntirimo makipe menshi kana aterwa forfait kubera ambulance aterwa forfait mu kicuba cyakabiri aterwa forfait kubera umuntu urimo oya ninjye muri umuntu urimo noze tense ntabwo yavuze ambulance mu cyambere none ni mu cyambere vuze mu cyambere gaho nyuma none se kandi umuntu urugo umuntu akenshi bitaro bya gisenyi forfait ambulance bayitera kubera umuntu urimo cyangwa ibikoresho oya ejo ambulance kaza ari maonesho yarigeza ntacyo basanga umuganga ari nka karere ejo sewe watubwiraga ngo yarize management ibaza ko yarize management sewe watubwiraga ko ikipe izanya ambulance sibyo ikipe bari mu mupira ntabwo bazaterateranya nka mwe nabo nagara abanya mupira nta mupira bazi ubu nka Jeff amafaranga ariko gutanga mu impesa ngo yarayamaze kwa sina icyo kibazo cy'amazi nticyabaho kuko akandi karahari urumva kandi amazi na ji bijyanye urumva n'utuntu rero akagufu karahari iyi ntwawe we ni gake gake ako nibyo bana mu gitondo uramutse ufuzemo agashyushyu ukarya n'urwibutso akaza mu kitozo nyuma ukaza kugenda urelaxa uri kurya akawe hano ukuntu hariya nyuma ya match bahita binyabyara kwa nyirangarama babateguye batetse sina jarare abakinyi bakicara bakare none tubwo ko kongora kongora zakora kandi kipe yakira na adversaire ariko kongora zakora ari muhereza amazi muhereza ji hayimwe byishyoro nyuma bakanajyana no muri ape niyo mukina ape rwo ningo mukinyi wagishutira nakugaburira ekipe yakira ni wakina ishoro ni match ekipe yakira adversaire iragutunga niyo mvuye warabanganyije iragutunga no wakira adversaire eh ayari ka yo ara ni kure kuva ibutarukaza ukajya dusigaranye iminota 8 ahubugize amarwa adversaire wamwirenze eh so nibyo ngivyo yes bwongwa ni sina ariko nawe yaraciye mu gusasina nawe kudesha pafite ni mikino cyane rwose afite amakipe menshi bakinigara afite abanyonzi sina Gerard uko afite equipe ya baje ndavuye mu budage mama abazikombe yarabura bashaka gutanya no gukina za Tour du Rwanda muri Carabao Cup iraza kuba ikomeza uyu munsi ari mikino iri buze kuba ikinwa equipe ya Wimbledon naza kubikina ni equipe ya Newcastle United hanyuma equipe ya Chelsea ni equipe ya Barlow Manchester City irakina Watford mu gihe Walsall naza gukina ni equipe ya Leicester City hanyuma Wycombe Wanderers iraza kubikina ni equipe ya Aston Villa mu gihe indi mikino nayo iza kuba ikomeza aho ikipe ya Arsenal aza gukina ikipe ya Bolton Wanderers Liverpool aza gukina ikipe ya ako hano ndabona umuntu yakwikoza kwa Betty Power nta kintu kiba kirimo no makipe akinisha udukipe Arsenal isanga bakinishe ba Mweneri banwaneri hanyuma ubwo ni muri Carabao Cup ariko na Coppa d'Italia baraza kuba bakina Coppa d'Italia nabo baraza kuba bakina aza gukina Lecce aza gukina na Sassuolo Cagliari ikina na Cremonese Torino ikina na Empoli Pisa ikina na Cesena hanyuma Udinese gukina na Salernitana Genoa ikina na Sampdoria Monza iza gukina na Brescia hanyuma kandi Napoli iza gukina na Palermo mugihe rero tugomba gusoreza ku nkuru ya Rodri reka tubwe ko turi kumwe n'abafatanya kuko bagiye batandukanye kare turi kumwe na Movit kumwe na moko atanu ya Movit abo turi nago Movit bije gutyo yonyine na moko atanu ya Movit ariko nagiye ariko yasoro nababwira gejo ya ku gisozi fresh look harimo umupapa witwa nge mwitariki riki yogoshiraga muri Kenya aramumanura yavuye mu mashini bita Kayumba Sir yaramumanuye urukumva bro ko ari na Movit arazi gusiga aho ni good life yo mbabwira ibijyanye ni toto yo mbabwira ibijyanye ni toto karera bahagaze hano cafe kwa mama Africa munsi ya risaro umuntu w'ubugiye yazanyibwira yagaruza simba beye hanyuma hari iyo bita Movit sanswe abantu bamenyere kandi banakunda cyane yita kuri urwo mwana ibisa n'umutuku hari igikakarubamba irinde indwara umwana wabisa n'icyatsi cyerutse hari ya koko bata ituma uru rw'umwana rumera neza kandi agahumura ibisa n'igitaka hari medicine tuma umwana amera neza agatuza ibisa n'ubururu hari avocado se cyangwa avoka iyingi ikaba yoroshye uruhu rw'umwana agorana itoto iyingi ibisa n'icyatsi Movit all day confidence Movit murayisanga ahantu hose musanzwe mugurira ndetse abarangura aho musanzwe muranguriza hose Movit yarahageze kare Anton uretse kuba iyo Movit iri mu gihugu hose ariko n'ubundi mu turere twose ndetse no mu mirenge uraza kubasanga ingufu gin limited ibinyobwa byabo 10
kabisa ibinyobwa 10 urabisanga hirya no hino mu gihugu aba mu mabare mu restora ahantu hose atandukanye ntago uri buhabure ikinyobwa kingufu gene mu binyobwa rero mu moko agera ku 10 harimo Castro harimo G&S harimo Hometown harimo Lady Walage harimo ingufu byose New House Club Whiskey bagufite Labiant ibinyobwa byinshi cyane kabisa kandi bimeze neza bidatera hangover ibinyobwa rero byose muri busange ushaka kurangura neza cyane uragasoma rwose ukabyukuri ibereje ukabyukuri ibereje urasuruti kabisa reka ntabye nayo ubukeneye so ubwo rero murabasanga hano munsi ya munsi ushaka kurangura munsi isoko rya Nyarugenge rwose urahabona icyapa cyanditseho ingufu gin limited wahita winjiramo ukarangura amakarito n'amakarito cyangwa se ukigira ku ruganda ku Ruyenzi ku ruganda nyine ku cyicaro gikuru maze gahunda zikagenda neza ingufu gin limited nibazima cyane Antonio Nakarera akimara gukina umukino bakinagamo n'ikipe Inter muri ya Champions League yaratangaje ngo mbona nshobora kuzasezera ku myaka 30 Rodri so mukora mu kibuga oya ntago mvuze ko Thomas Partey no amuvunye simukwiye oya nta muntu amuvunye Thomas Partey akishyizemo oya ni kumutera igitugu bisanzwe simukwiye mu kibuga niko yitangaje avuga ngo bitewe n'imbaraga nakoresheje mbona nshaka kuzava mu kibuga Rodri uriya mukino arizaga kumuha ikintu ahita avunika kugeza magingo angaya iyi sezono zagaragara sezo yose ni ikibazo gikomeye cyane kuri Manchester City kuko nuko KDB niyo yagaruka wabonaga mediane yabo mu jene wari urimo bahuzaga oya mu jene urimo n'uyu nguyu gusa abandi bose barakuze je imyaka 30 uretse Matheus Nunez iyi Manchester City yabira menderwa mu kare biragoye pe rero twavuga ko biraza gusaba ko abakinnyi baza guhindura imyanya mu ikipe ya Manchester City kuko turavuga uyu nguyu ariko turavuga na KDB udahari hafi aho ngaho tukavuga abandi bahari nabo bameze nkaho bakuze harimo ba Ilkay Gundogan na Bernardo Silva bakoresheje niba ngo kuva cyageze City twara championa cyangwa se nakubona Liverpool kugenda kutsindirwa kuri finale ya Champions League kugenda kugera kugitwara kugeza amagingo aya ngaya hari imbaraga zatanzwe na bari abakinnyi bose tukiri kuvuga yaba Rodri yaba Bernardo yaba Gundogan abo bose rero ntabwo bakiri kuri ya kariba already n'ubwo turi kubona Phil Foden tukabona atandukanye n'uwo twa dufite season ishize Phil Foden nawe mbona ko rwose arabakinnyi babiri batandukanye bijyanye n'imbaraga yatanze umwaka ushize both muri club cyangwa se muri national so, biraza gusaba nyine ya mivuno yindi ya Pep kuko ntajya yibuza ari ikintu ndi kubona ako muri kuruka ko Pep afite umwata kumwe afite intuza wenyine afite Blood Haaland Erling Blood Haaland Pepe afite umwata kumwe tipiko namba 9 tipiko namba 9 uri classe kabisa ku isi ariko nanone nkayongera nkavuga nti iki ni igihe cyo kugira uyu tipiko namba 9 bijyanye n'imikino equipe nationale ifite hari igihe kizashyigera akabahungu ko ababeshya kuyavunitse uwo munsi uzaba utarimo Rodri azabikora cyane azabikora cyane ibaza uwo munsi uzaba utarimo Rodri KDB na Haaland umva ikintu nari ngiye kuvuga Serge nigeze no kubivuga wenda mbere nigeze kubivuga mbere kuko yasibye umukino mbere ya Trevi International na nyuma ya Trevi International arawusiba niyeze kubivuga kuri Manchester kuri Manchester United mvuga ati kubura umukinnyi ni impamvu nyinshi zigiye zitandukanye kandi bigukoraho mbere na mbere hari imvune sibyo ntabwo bibara ariko ntabwo season yashira ushobora kugira amahirwe n'ibibara ariko ntabwo byakubaho seze ebyiri ngo icyo kintu kikubere kuko twabonye umwaka ushize kuri Manchester byarabaye cyane hari imvune hari amakarita y'umutuku mbere na mbere Sarah Yesi ibona kuri Declan Rice nibona nabikubwiye nawe sibyo hari izo equipe nationale n'uwo munaniro ibyo ni ibintu bishobora gutuma ubura umukinnyi umukinnyi ushobora no kumura kubera forme kuko Jack Grealish ntabwo yigeze avunika yavuye muri forme nyuma ya bwa businzi bwe bubatwara Champions League yavuye muri forme yavuye muri Champions League umukinnyi yabuze forme bazanye Calvin aza araza bura ukagira ngo siwa mukinyi Philips ugira ngo siwa mukinyi ibyo ni impamvu zishobora gutuma ubura umukinyi Manchester yaguze Anthony amafaranga menshi cyane ageze muri Manchester basanga siwe mukinyi baguriye ayo mafaranga izo ni impamvu rero wabura umukinyi Pep igihe kirageze ngo umunsi umwe ibintu akora bizamukoza isoni kuko agira no guharara umukinyi undi akamureka yeah kuko agira uburyo arekuye Julian Alvarez uburyo akoreye Gabriel Jesus
urumva uburyo yaretse Gundogan akagenda oya kansero uburyo yarekuye kansero uburyo yarekuye Gundogan akagenda gutye Gundogan uko amubere umwana mwiza akagaruka uburyo yamurekuye akagenda gutye uburyo twabonye atangiye kwicaza Phil Foden ntituzi niba ari ukumunura cyangwa ari zimpamvu ariko ubona ko araharaye ngo ndasavira man paper afite ikibazo gikomeye uburyo yaje agaharara dukura by'ukuri yaje agaharara dukura man uzugukinisha umukinnyi umwe ubizi neza ko ufite nomero 9 umwe ukarekora Julian Alvarez nyine nibyo nakubwiraga reba ko ufite nomero kaseri umwe undi ni Matheus Nunez yego Matheus Nunez ntago ari umukaseri wabara ngo uri buze gukora ibintu bidasanzwe unazanye uno mwana Savinho umwana w'imyaka 20 uje muri Premier League bwa mbere wibwire ko yakina imikino wanamuhindura uho bagiye gupoenta wibwire ko yagukina imikino inga kubiza asaba ko ahindura imyanya iki gipeti cyantu zaramaze imisa haraye cyarekore ni igihanga ariko umwana w'imyaka 19 ntabwo uzamwikoreza Premier League ari ubizi ko ari igihe kizagira akamukirisha gatandatu azafata iyo risi kugeza ubu Rodri kuko nta kindi yego nta kindi cyose gatatu kuko n'umunsi yajyaga yikinamo we na James Stones niyo mahitamo ubwo ni ikipe ya Manchester City dusorejeho na Rodri uzamara sezo yose adakina azagaruka umwaka w'imikino 2025 na 2026 ubwo ikipe y'igihugu iramubuze ndetse na Manchester City bose bara KDB we biracyari doubtful ariko ntabwo ari igihe kinini azaba we ni igihe gito cyose nuko nagaruka cyose nuko nagaruka nagazoje kubita nagaza kubita joni 10 azabura no gusubira Jini chuma za subira yepe. Kwa chumi. Aza kubiti chumi ya chumi na yunga subira. Kevin De Bruyne se ya kuijende ya mu Chati ya kuyarichi. Hanyumu kwa reka dofate umani dushimire buru muno yese. Wabanyi na hatu kumuchigano. Sports zone. Chokuri uwakabiri. Antonio na kare mwakozi chane. Mwakozi nawe. Jeff niyozi maruko wangu ibiju umana. Waya kozi chane. Wundi imana ikomeze. Kubarinda.